umunsi batari bakemerahije n'icyerekezo twe twari twafashe imyanzuro twavuze ngo barasinya. Arambwira ati rero ni ibintu bya ntabwo byazakunda uri wenyine, washyiramo tugakorana, twamara gukorana ibindi byose nzajya nkufasha mushakire n'amasoko aturumva, bandi kumwe n'abaderegiteri, bandi kumwe n'abantu runaka nkufashe dushaka amasoko kubera ko bagikemura. Ahubwo gikemura nubwo agahita yohereza izi zandiko zose zigaragaza ko uyu nguyu ari ufite iki, hari ikibazo agomba no guhagarika bizinesi ze. Usibye ko kwihorera ugasakuza, atuzi ko biriya bintu usakuza amara aho byagera. Katubasuhuze inshuti bakunzi ba Rwanda TV ndetse na washata akadomo Rwanda akadomo rwa makuru menshi atandukanye mugenda musura kuri izo mbuga zose, haba kubari amashusho n'amajwi birumvikana cyangwa se video muri rusange n'abareba inkuru zanditse, twiza neza ko mukomeje kubana natwe. Turasuhuje tugiye kuganira byinshi mu kiganiro cyacu cyitwa Hanzanga, byinshi biba bivugwa tukagenda tubiganiraho. Tuba dufite abatumirwa ko twagiye tubizezanya na kuva umunsi dutangira twabwiye ko tuzadukora inkuru zifite ibimenyetso, dufite ba nyir'ubwite bazakabyivugira, ntabwo ari bagabo n'amacumu maze ngo tuvuge mu byagenze gutyo, ahubwo ari ba nyir'ubwite baba baza kubigaragaza uko ibibazo bimeze, rimwe na rimwe bigatanga n'umusaruro. Turaza kuza no kugira ibyo tuza gushima mu mwanya mbere y'uko tuza kuza kwinjira mu kiganiro, kubera ko iyo ukoze ibintu ukabona bitanze impact nziza biba byiza nabyo ko abantu bagomba kubyishimira. Ngira twagabo John niwe ndikubona mugenzi wa nyuma cy'umuntu Joseph bimeze bite macyo hanze bimeze bite hanze ni bisanzwe babantu ngo baramaze amezi rero muri kashe barareko harimo bamaze gutaha bageze mu rugo bamaze kugera mu rugo za nzego zavuga ngo twabeshe bishimira n'inzego nubwo zaje kuvuga ko twabeshye cyangwa ikindi, ariko tushimye ko nazo zakoze ubushishozi bubarekure ase buriya jye macyo ya kimwe nibaza buriya rero u Rwanda ni rutoya buriya abantu bo hanze b'aba diaspora cyangwa se ku yindi migabane yo bumise mu Rwanda rwasinye amasezerano na Bayern Munich, rwasinye amasezerano na Arsenal, bahita bajya gukata bakareba u Rwanda ubundi rumeze gute, kuko niba kugira ngo intara ya Darfur muri Sudani iruta u Rwanda 25%. Ubaze nawe iyo ntara rimwe gusa yonyine, wumve rero u Rwanda ukuntu rubarungana. Niba ngo n'ibiba byose biroshye kugira ngo umuntu abimenye, hari igihe umuntu yivuga ngo icyo navuga ngo se umuntu yakimenya gute ngo se ngo byagenda gute, kenya abantu umenye ko akantu uvuga urungu ikoranabuhanga ryaradutse, akantu kose uravuga kakagutanga kugera kuri WhatsApp, uravuga akantu kakagutanga kugera ahantu kuvuga ngo wenda ngo n'uwagashize umenye n'uwagashize n'uwagufashe ngo n'iryari n'uwagufashe n'uzi ngo agufashe ryari kujya kubona kubona akantu kari aho ngaho. Ubwo rero ni ukuri dushimiye wenda baba babonye ko ibyo twakoze byatanze umusaruro, abantu bakaba baratashye nabyo haratubatu nibyo tuba tugamije se abantu ba Ngoma nta kindi kintu abantu bakayonza abantu ba Nyagatare abantu bahe ibintu iyo bibaye nk'uko nguko abantu bakeneye kugira ngo bitange icyo umusaruro. Nubwo harimo abatubona mu yindi shusho ntabwo bazi mu gutekereza uko umuntu abona nta nawe nanubona bihungerega buriya nyamunda debate buriya debate nyifata nk'ubucamanza, umucamanza aragenda akagushinja perezida wacu ukaza akavuga umwavukano ati nyakubahwa rwose ibyo ngo yavuga mpamvu yari avuga ibintu ko bamwishyuye yarenza wikize ntabwo nta kindi warenzaho nibyo ngibyo nyiri ziriya debate wese akerekana uko yumvamo ibintu. Nabo rero ibirego barega umuntu wakumva bamwe atajya kwibaza ati bya bintu bya bisimbutse kuko barakunda bakavuga itariki n'umunsi n'isa naho wari wicaye ariko nyine ni akazi barakora, ariko hakaba n'abagomba kwisobanura kandi bano bagashiramo inyurabwenge bakabireba. Natwe rero batubona mu yindi shusho njya mbyumva ngo ngo mwagiye muri ADEPR mwagize gutenga ngo kandi mu by'ukuri twe ADEPR ni itorero n'abashaka gushima bazaze rwose tubaha ikaze abagaragaza ibyiza bagezeho tubaha ikaze. Ntabwo turebe ibi gusa, ntabwo dushize kujya mu televiziyo ubundi media ireba ibintu byose uko bimeze, kandi nihagira abafite ibibazo nabo muri ADEPR bazaza kimwe n'abandi bafite ibindi bibazo n'andi madini yose biba bihari kavuga ati nyamara hano abantu bimeze gutya bazaza. Hanyuma rero umuntu ejo ndamubwiye ati sinabimenye, ati nagiye mu ntara imwe epiya hari korali zigiye kuririmba ariko zirimo kurwanira ibyuma birangira zitaririmbye, ati sinabimenye, ati mba narakuzaniye ukareba korali uko zimeze, yarangiza imwe ibindi byuma birahagarara kandi umuntu muri Imana baba bagiye gukora kandi ari korali baravuga ati twarabiguze nawe muzagura ibyanyu gahunda zirapfa. Urumva rero ikintu cyitwa ntabwo abantu bagisenga barimo abenshi bafite za business biberamo
nyibukije bigeze kujya kuyobora ahantu ubukwe bimwe by'umuriro usanga ndase usabire mu rusengero noneho nk'ibyo uvuga korari imwe iravamo nabo turi butange mikoro ngo bari gukoresha none ngo unase gusomara kuri gahoro ngo ari buze kuza gukurira imana n'ubundi ngo yewe nazo dutanga ikibazo kiba ikibazo so kibaza kandi ngo ni mu rusengero ariko pasiteri ngo abayobozi bose ariko abantu kubona barashwana mu rusengero ibyo ntabwo bavuga ngo babi ubundi niba ari mu rusengero ari mu nzu y'Imana bagakwiye kumvikana uko niba abandi barabiguze ndabona bidafite ubushobozi bakwiye kubafasha nyine n'icyo Imana ikora kuko ibaracishije ubushobozi muri baya bakabikora kandi bose basengera mu itoro rimwe bahuje Imana aha naba hari ibibazo nk'ibyo ngibyo reka twigarukire hanze hangari byinshi bavuga nyine abantu babagiye bagira ibibazo byo kuta kurenganywa cyane umuntu akakurenganya ntiyajya wenda rimwe na rimwe none barenganya n'abantu bakagira ibintu bitwaza ati ngiye kwera ku nkoranga kwera ko ngiye ndo kwa runaka ngiye bitewe ati nahantu uri bundege urumva cyane vuze ibyo ngibyo ntarakomeza nibuka umuntu umwe w'umuyobozi yaranditse ku rubuga tubaho arandika aravuga ngo umuntu uzagira ikibazo muzakoresha iyi nomero urumva noneho nza kuza kugira iki kwandika ndahandavuga atari inyamuneka muzadufashe hano hano kubona amakuru bisigaye bimeze gutyo baduhaga amakuru sinzi ukuntu bisigaye bimeze arangije ahita cya akora nafite nomero yanjye ahita za ahita niba arabonye kunyandikira biri buteze ikibazo simbiza ahita bamagara ngo baga ngo nonese ngo bite ngo arahita mbwiramo ni runaka kureza ugiye ijwi n'isanzwe ndize ntamwate nakumvise umuyobozi nuko mwemera umwase ngo ngo waruzi ngo waruzi ku uregera ngo urega uregera uzikiyo nomero ari yanjye Inamwe se mama nta kibazo ubwo wabondegarwa naregeraga ariko ucyoze cyo wabyumvise ibyo nashaka kugaragaza nuko utakiduha makuru rero hari igihe nyine yakwerekana nyine ko afite ubundi bubasha afite ubundi budahangarwa afite ariko ntamenye ko mu gukuri abari mushingano zo gutanga makuru nico leta yamuheriye yamuherizo izo nshingano nizo zatumye arangwa muri uwo mwanya ayo makuru bagaba bari bumeze imba nyashira umuryango wanje ahandi hanimba niko nawe nene kuyatwana y'abanyarwanda kugira ngo amenye ibyabaye nuko nguko narimbiga ryo nyine kuri cyo waruvuze cyo ko harimo abantu usanga umuntu arenganyije umuntu bitewe n'ahantu akora bitewe n'urwego runaka ugasanga ramwe kandi baradafite nyine uri bubuje inyuma ugasanga abantu bose bayobotse nyine nk'ibyo byose biri muri ADPR ubona aho niyo uyakoze iki abandi bose bakigenderaho bikabura nibyo rero iyo umuntu akora cyane mu rwego runaka hari urwego abantu bubaha bubaha barabwo hari ikibazo nyine nabaruvangira umuntu agakora ikintu kugiti cyakitira urwego nibyo nyamyuka ndamibana rwose shimire police cyo tubwira ati nimo nta police wakoze ikosa afane kwa nako ngakunda kubikora kubivuga iyo twabaga twamuhamagaye kama akakwa ati bagabo cyangwa sumye makuru nakati nimo police wakoze ikosa kwako nakuyikora cyane iyo babaga bakunwa basezana abantu b'indiscipline muri police ko barabirukana twafe se ko mwangaje abangaba je mukamwirukanya ati zo tuzihangana abantu bari indiscipline ati bari indiscipline tuba twabirukanye hari umuntu yabakoze ikosa niyo kitirwe police urumva rero nubwo hari umuntu ukora ikintu abakora ikintu yangiza akitwaza urwego runaka nkubari ibintu biri hanze n'ukuri macho kino kintu ndasinzi irimo tuzagerageza twakwe na audience tugiye turebe niba twabona ubuyobozi bwo mujyamo rwa PF inkotanyi tugatwana we ikiganiro batubwire hanze hano hari ikintu cyo kumuntu akora ikintu akakurenganya yarangiza ngo uyimuye ngo arakomeye ngo n'umucana uno muri PF muno wabikongo n'umuntu ngo no byavuye bikonda kandi mu ndagaciro za PF na hano namwe hari kurenganya no kwikuza no kwigira nta hano namwe ibyo bintu biri ngo birimo RPF ishishikariza abashaka kutobera bakitwaza umuntu w'umuturage wo hasi kubona uwo muntu amubonamo nk'umuntu cyane udasanzwe kandi umuntu udasanzwe bujya n'ukora ibidasanzwe n'ubundi urumva ariko nyine akaza gusata uyu muntu njewe ati uyu muntu wo muri APF urumva ati no atatuse hejuru wakora iki ati wakora iki urumva none akakurenganya wenda araza kubivugaho uyu nguyu niba ashaka guhamagara umuntu ati wewe shinje umuntu ni mu bigenza cyane ntatekereza ariko arabikora none se nyine ikibazo cyarahere mu kwa 11 ku mwaka wa 2022 kugeza uyu munsi umuntu yishingiye business urajurayisha kuko gusa wowe ufite ikintu runaka abaturage bakaba badahembwa amafaranga ari kuri konti yaranze gusinya uya sino kuzibona sino kuba twabitangiye gucya sino kuzimiza gufite umutumirwa hano tugiye kumwakira azaza kuza kudisha rusange ariko icyo nari ngaruseho nuko mubyo ariwe kuza kutubwira harimo nuko umuntu wamurenganyije akora mu muryango ari umukozi w'umuryango none bikitirirwa ko ari mu muryango kandi mu by'ukuri hari icyaha yakoze ku gice cyo kukareba ko abana bibaza abantu bari muri icyo kibazo bose nibashaka kugaragaraho bari urumva bose barakora aho gakega cy'abakagenda ati aho bigiye kujyana ikifuzo no kubijyana hehe mu rukiko kugira ngo bibaveho niyo bigiye mu rukiko icyo tubona se n'umukuru w'igihugu iyo mbwa ati nyakwa perezida wa repubulika ati nyakwa perezida wa repubulika ati ngiye ikibazo cyane byageze gutya ati byari bibiri hehe ati no mu rukiko byararangiye ati usa nakora ikintu byageze mu rukiko n'umukuru w'igihugu byagiye mu rukiko biba byarangiye noneho ibaze nka meya
ubwe muri interview tuvuganye Mia Bruno wakire aravuze ngo ngo nibyango tuzaboreza mu rukiko kandi leta gaho nayo kokutoreza abantu muki mu manza kudashora abantu mu manza byazanye byo kumvikanisha abantu bakumvikanisha ariko ngo tuzemo nibyango tuzaboreza mu rukiko nuko batandukanye nuko batandukanye ukaze ikibazo ni gute kibazo wavuga ngo kandi barazi bihombo yateje barazi ko company yahagaze kubera umuntu umwe kuraza kubyuwenda baraza kubyivugira kandi wiye irakora nyagatare iyo yashinze yindi irimo irakora ariko ndi agiye kurangira none nyina akomeza ava muri cyo cyo ariko n'ibyo twavugaga byo umuntu ukora ikintu kitwaza ahantu akora twatubiye kuri ibyo ngibyo aravuga ati ibindi umuntu akora kuri cyo kibazo umva iribe ikibazo rakizi yaratuje urumva yiturije nta kindi kintu cyo giye kubikorwa hanyuma byarangira bikarangira umuntu arahangwa gusa ariko nyine kwera ko nonese usibye ko na kuri uyu muturage turi ko arabuze kuza kubitubwira ariko ngagira ngo yadatinyuka mwaze kubivuga nibyo bizarangira guki kibazo cyakarangira cyo arumva bavuganye haro guhigiye kizarangira cyahese akubwira ngo nibyago tuzabatwara munyi hashize imyaka ingahe urumva umuntu araho ngaho asiragira gira gute none umuntu akahita nakugaga kanakugambura wizi ngo bariko ngo uwunde jyaho niwe ngure ngusukure kare uregera okay urumva nibyo ibyo ngibyo kandi reka tujye tureka wenda tushire ibintu mu tunabitekerezeho niba wa mugani umuntu afite urwego akoreramo n'umuyobora director hari kuri urwo rwego icyo kibazo akizi abaturage bamaze bagiye kumara umwaka batarahembwa kandi ara baturage bishura mituweli baraya majoro yabo bakora kandi waje kubona ubaje mu kareka cyura kwa bataza mituweli ngo bangana gutya kuko iyo numvise mu bivugwa umuturage ntanazamo arazamo gute se ibibazo byawo byabaye nk'ibyikize ngo ibibazo byawo ngo niba tumvikana umuntu niba uyobora umuntu wakwiye kubanza hari ibyibanze uriya muturage akeneye kwishyura mituweli abana bagiye gufungura ngo ajye kugira amajwi y'abaturage arahari wenda kuvuga gutyo meya hari ikintu avuze kandi ni ukubesha twubera iki reka mbivuge ko ari ukubesha nawe imbaza nzabisubiramo ubushize nta kiganiro twakoranye atubwira kuri gitifu umuyobozi wagize inoza wafashwe yasinze urumva akagaragaza ko hari ibintu bazamufatira nk'akarere ibyo ari byo poromotizo mu gitifu ibaruwa ya demande ntituyifite none se yavuga ngo ukuri ko yari yatubwiye amajwi tuyafite urumva uba poromotizo mu gitifu agiye guhangana n'abaturage noneho abandi ubu barimo barisobanura bagitifu bose ngo umwanda n'ibisobanuro batanze ntabwo babyumvise bashyize muri disipurine ariko ni ntabwo yagiye muri disipurine ngaho tekereza wajya ngo umurenge we ni ntahantu ni amakemwa oya wena usibye n'ibyo ngibyo ntiyagiye muri disipurine ngo asobanure ikibazo cy'ubusinzi no guhangana n'ibyo amagambo demande yiyandikiye meya wa Kirehe araza kutwumva iravuga ngo urasobanura aho wari umaze iminsi ari yari afunze itariki barazigaragaje ikindi amakosa agaragara ko aho y'ubusinzi no guhangana n'inzego z'umutekano niwe wabyiyandikiye nawe wabwira n'abitubwira ati tuzamufatira iki tuzamufatira ibihano bifite amajwi none birangira bya bihano bamupromotinze bamushyize ku baturage umuntu uhangana n'inzego z'umuturage za gipolisi zishinzwe umutekano agahangana nazo akaba ashobora kuba ari mu kabari uwo muntu niwe ugiye gusavinga abaturage ntitwabonye umukuru w'igihugu avuga ati uyu muntu niyo mutanarengera n'imodoka twari kwihagira mwarengera n'umuryango we kwihagira n'ikibazo none uriya muntu agaragaza ubusinzi ibimenyetso biragaragaza birahari n'iyo bwo arabyivugiye n'iyo ntuzi irahari bamwandikira nta disipurine akarere yitabye nta disipurine akarere yitabye birarangiye ahubwo ariko abaregwa umwanda n'ibisobanuro byabo byaranzwe ubu barimo barakorerwa sitatimenti kugira ngo ejo banahagarikwa nyine niba bagize umwaka w'inzu uhagaritse urumva n'abantu bo mu Bugesera na Rwamagana urumva rero nk'ibyo byose bikagaragara none uyu nguyu akaba avuga ngo ngo ikibazo cye ngo tuzango ni gute abantu ubundi bakomeje bicarana bakora inyandiko ibaze abantu bicara harimo umuyobozi w'akarere bakicara ngo nta nyandiko bakoze ngo tuzabikora ubutaha ni ukuvuga ngo ubu ibyo baravuganye uwashaka yagenda akabihindura kuko ntaho byanditse urumva ntabyivuge uwabihindura wese yabihindura ariko ibaze abantu baricaye afite urwego rwabohereje kugira ngo rukemure ikibazo nk'uko bigaragara icyo bagamije si ugukemura ikibazo icyo bagamije ni ukucyohereza mu rukiko mu rukiko ntuzi wajya ngo ricinde kandi mu by'ukuri nta hantu namwe umuntu ikibazo ko gikemuka ko cyagiye mu rukiko nta nubwo natwereka ibibazo bikemuka ko byacyemo itangazamakuru ubwo bikemuka kubera ko byumviswe hakagira izindi nzego zibikurikirana urumva ngo twebwe ntabwo turi imiryango itegamiye kuri leta ntabwo turi yohanije ntabwo turi iki ujya twebwe turagaragaza ikibazo ahantu kiri hanyuma inzego zibikizwe bikora ubushobozi ntabwo nakora umwanya barebye ati abantu bamaze amezi abiri muri kasho reka tubagire iki dukore twebwe dusoza mu bushinja cyangwa abarekurwa barekurwa mbese n'ubusa nkuru twakoze ya Kayonza yaba mudugudu wa abaturage batanze amafaranga bakubaka inyubako ikagwa ntibwakeye inzego z'umutekano zikajyaho zikajya gukurikirana kubera ibintu byose umwaka urarangiye
ibintu biraho ngaho biragaragara ariko umuntu yagaragaza nk'ibintu mudugudu wavuze ari amagambo wabona nawe uzasanga waramwegushye umva da ubu n'umuntu rwagwa twibaze ubone nyuma y'umuntu usohotse hakurikiye iki uko yavuze ati twebwe twasaba n'abatoye twarabikoze twarabikoze ariko ibyo batwemeye ntibabikoze okay twaje mu kiganiro cyane tubaza kubera nk'aduze twerekana ishuri rusange ibyo tugiye kuganiraho tugaragaza nyine abantu buryo ashobora kuba yarenganywa agiye twajugwe runaka korera ngiye nkorera hangaha ngiye mbize gutya kandi byo tuzi ko mu gihugu ibyo birazwe ejo twabonye umwana wabwiye umukuru w'igihugu ati ngiye narifite business zimeze gutya umukoroneri aramuguza ibyanjye ariko ejo twabonye ndi verisi soka ko byabibonye mu Rwanda dufite amategeko agenda ari kiriya uzabishaza abeshere ibindi amategeko ari kiriya ubikora abikora ku giti cye yaba ari ubucamanza yakurenganje ku giti cye yaba ari uwagufunze yitwaje ngo afite ntabwo rwego umuntu ku giti cye umuntu ashaka neza akiyitirwa rwego aho ari bitewe n'ahantu akorera abantu bakamenya ko inzego ko ziteye ariko ziteye ntabwo ariko ziteye inzego zirubatse zigendera ku mategeko ariko umuntu yiruka ko akora muri urwo rwego ahita yitira iki noneho n'ahantu n'abaturage ahantu bihera agaciro nuko babona nyine icyo kintu ubundi kitarangira bakabona gihora ki buri muntu wese akora hagenda akora hagenda kuko wenda bazana kubivuga no kugira ngo bakicareho afite inyandiko yabandikiye kuva kera ntibigize bakicara noneho kugira ngo banakicareho nuko hari urundi rwego yaganye noneho ikibazo urwo rwego yanaganye rutanga umurongo w'abantu wari gukora baraje bakoze inama hafi amasangahe nta nyandiko kandi ngo basubiye kuri attendance list attendance list si yari iki yerekana ko abantu batemeye ko ibyavugiye mu nzu batumye gukora ibyo kujya muri icyo kibazo we yahawe iyi raporo ntuzamuhe raporo ibintu bitanditse nyine biragaragara ko harimo ikintu urumva hanyuma akubwira ngo ngo n'ibyangwa bazajya mu nkiko icyo bashaka gusaba kujya mujye mu nkiko hanyuma umuntu ejo natsindwa atangira kujurira icyo babikorera bo barakora bari mu kazi kabo urumva undi akazi ke karahagaze ubwo biramusaba kujya kwishyura voka natamwica n'ubundi hantu ibiri burangire ntacyo bivuze urumva umuntu agiye kuba business ye yarahagazwe agiye kuba nta kintu afite nta mikoro yari afite ayashore mu manza kandi ukuri guhari kugaragara twagira ngo tubabaze ikibazo cyitwa muntu nziza toje ndetse na murindwa tomu ko ngira ngo hari inzego zari zavuze ko mwabahuza cyaje kugenda gute hari ino zaba barakozwe inyandiko isinywe ku mpande zombi ibyavugiwe aho ngaho oya kubera ko umunsi batari bakemerahije n'icyerekezo twari twafashe nta myanzuro twavuze ngo barasinya kubera ko baravuze tugiye kureba amadeni dufite n'abadufitiye amafaranga twumvikane ko tugiye kubyishyura tuzagaruka kwa gatatu tubereka ibyo tugiye gukora turanemeranya kuwa gatatu tuzakora inyandiko mvugo bayisinye bihe n'igihe ko bagiye gukemura ibibazo byabo hanyuma se mbere wenda ibyo bari bemeranyijwe mbere ubundi byari bihemeye ubundi mu nama twakoranye kuwa mbere w'icyumweru gishize bemeranyije ko hari kubera ko umwe yavugaga ko yamutwaye moto ndakavuga nawe watwaye amafaranga ya kampani ku matariki bamwe bavuga ko umwe yakoze bimwe ndagakora ibindi bakabemeranya ko Théogène agiye kureba by'amadeni na kampani amafaranga bifite mbere y'ukwezi kwa 12 umwaka ushize ibyo bikamubarwaho undi nawe Tom kubera ko yarashinzwaga ko yatwaye moto ya kampani ko yafata akanirengera ibihombo guhera ngo ni ugufata amadeni n'ibindi bintu bya kampani guhera mu kwezi kwa 12 umwaka ushize ariko turavuga ntabwo twandika tuvuge ngo bafashe ibi n'ibi bataramenya exactly n'ibirimo baravuga bagiye kureba imibare yabyo byose bazaze babitupurezante kwa gatatu then babisinyire ariko iyo niyo principe twari twemeranye ubwo si byavugiye ibyo mwari mwavuze ubushize wenda bikaba no guhana nta hantu byanditse ubwo harimo nk'uwo wari wavuze ibintu byari ukuri kandi wenda atazongera kubisubiramo cyangwa se bitahabwa agaciro kubera ko nta hantu byanditse icyo gihe ntibyafatwa nk'akarengane umwe muri bo yaba Tom cyangwa Théogène ubwo ndavuze ngo ntabwo ari byo ni nk'uko yanabyihakana
se ariko icyo twumvaga niba ari icyo twakwita gentleman's agreement twarabyumvikanye nta nubwo bari bonyine twari mu nama twarimo abantu bageze kuri batanu so icyo kindi aje akabyihakana ubwo twanabagira inama y'izindi nzira byakemurwa gusa twe twari mu nzira zo kubafasha gukemura ibibazo byabo wenda dusoza ku mpande zombi rero mwabateze amatwi murabumva anubwo na mutari mu rukiko cyangwa na mwari mu bishinja cyangwa mu nama bashinja wenda mukurikije ibisobanuro batanga mwabanaga ku mpande zombi hari icyizere cy'uko Theogene yabasha kubona ibyo asabwa cyangwa se na Tom ibyo ahakana uko byatanga umusaruro ibibazo bafitanye biri mu byiciro bitandukanye hari n'ibiri muri byashyikirijwe RIB bigomba gukurikiranwa n'inzego z'ubutabera ibyo twege twavugaga byaheraga ko Theogene ashinja Tom nko bari bafatanyije ko yafashe igikoresho cya kampani akagitwara bigatuma kampani hari igihombo igira na Tom nawe akavuga ko ajya gufata igikoresho cya kampani ko hari ibyo arebaga mugenzi we Theogene yasahuye umutungo wa kampani bigatuma ko nawe afatira uwo mutungo kugira ngo bumvikane gusa ibyo byaterwaga n'uko ari ubwumvikane buke turabwira mwebwe mwatangije cyangwa mwagiye mu bucuruzi muri babiri mwumvikane mwumvikane ku bibazo mwahuye nabyo n'uko byakemuka ariko mu gihe bizananirana ngo inzira tuzabagira n'uko mwajya mu nkiko twebwe nk'ubuyobozi bajemo mbere na mbere Theogene yari yadusabye ko tumufasha gukemura ikibazo hari n'igihe byagiye no mu zindi nzego hari n'ibyo RIB yakurikiranaga twari twagerageza kumvikanisha ariko iyo impande zose ziba zishaka kugira ngo bumvikane ariko muri iyo nama batugaragariza ko bashaka kumvikana gusa tukababwira turagerageza nibinanirana ubwo tuzabasaba ko bagana inkiko kugira ngo buriya muri business hari mu biteganya ubucuruzi hari iyo ivuga iyo mudashobora kumvikana hari inzira nabwo bicamo kugira ngo amakimbirane cyangwa kutumvikana mu bicuruzi bikemuke hanyuma se meya ku kibazo cy'abaturage baba barambuwe byo byaba bimeze bite ubundi abaturage bambuwe kampani igomba gufata responsabilite yo kubishyura gusa ntabwo bajya kwishyura abaturage ubwabo batarumvikana kuri uwo mutungo ariko bose birabareba ko amadeni ya kampani agomba kwishyurwa ni ibintu icyo nakubwira biroroshye bijyanye n'itegeko rigenga za kampani kampani yihombye cyangwa ifite ibibazo hari inzira bicamo kugira ngo bikemuke binagena n'amadeni bafite n'uko bagomba kwishyura bihereye ku mutungo ku madeni aba afite kampani n'umutungo kampani iba ifite meya ntabwo wenda wakoze icyaha yagikoze mu izina ry'umuryango wa RPF Inkotanyi ariko bivugwa kubera ko ari umukozi waho bikavugwa ko wenda ashobora kuba nta mpamvu bikomeza kugenda bikururuka gutyo kubera ko yameze nk'umuntu ufite wenda izindi imbaraga bitewe n'ahantu akora kandi wenda icyafite ukuntu yagikoze nubwo wenda tutakimuhamya kubera ko wa mugani wanavuze ko hari n'ibindi biri mu nkiko biri muri RIB wenda nta bamenya n'ibyo bifite aho bihuriye n'inkuru n'inyandiko mpimbano sinzi ibyo byose ariko kuba umuntu akora mu muryango aho ngaho namwe mubereye umuyobozi mukuru byo ntabwo bigaragara nk'icyasha gukora umukono yakaba ari wenda umuntu utanga urugero rwiza ahubwo akaba amera nk'ujya mu manza mu bintu wenda bitaka bikorwa n'umuntu w'umunyamuryango icyo navuga umuntu icya mbere na mbere ni abantu babiri bafitanye ikibazo urabyumva bafitanye ikibazo cy'uko bafatanyije gucuruza ntibumvikana kandi buri umwe arashinja undi mbere na mbere icyo navuga nko ku rwego rw'umuryango
imyitwarire y'umuryango ntago byubahirijwe nabyo ubwabyo hari mbugu bibaza ese niki barimo bakora ibyo byose nibyo twakurikiranaga so ntago ikibazo twakirebereye ikibazo kirimo kirakurikiranwa mu bice byose hashobora kuvuga ntago kemuka vuba ariko buri umwe afite ikibazo abashaka ko gikemuka mu buryo yumva ariko bisaba ko inzira zubahirizwa bose bagatega amatwi kandi icyo navuga hari inzira nyinshi ku buryo hatabaho kuvuga ngo umuntu ararengana cyangwa hari umwe wumva ko yakingirwa ikibaho ko wari uvuze ngo wari umuntu ngo usanga yanashaka kwerekana ko ikibazo cye cyacemuka vuba kandi bigira uburyo bikurikirana ubu ikibazo cye cyo mu kwa cumi na kumwe umwaka ushize twaba tugeze mu kwa cyenda hafi kwa cumi ubu yaba Theogene cyangwa yaba Tom umwe muri bo ko twebwe ntabwo turi ku ruhande rw'umuntu turi ku ruhande rw'ibibazo bihari ubwo yaba Tom cyangwa Theogene umwe muri bo ntashobora kuba atabona ubutabera kugenda cyangwa se ibintu byo bitakemukira kugiye bitewe n'icyo gihe cyose kiba cyaratambutse kandi ari inzego zibizi ikibazo cya mu kwezi kwa gatatu cyagiye muri ngengamyitwarire abaho kuko kubasaba bombi basabwa ko bakwicara bagakora imibare bagakora nka odite kuva mbere icyo gihe ntabwo yigeze inakora cyangwa nta nubwo yakozwe byuzuye kugeza ubu ngubu hariho kuvuga ese mwahuye mugakora ibyo bintu bombi bananirwa kumvikana nyuma niho habayeho kongera kubahamagara muri iki cyumweru twongere duhure duhana na gahunda so yewe icyo navuga hari process bari turimo kereka iyo bavuga ko gahunda twari twahawe yo kugeza kwa gatatu ko yananiranye icyo gihe tukavuga ko bakomeza icyo twavuga ntabwo hanze kuba ikibazo gikemura ni uko hariho kutumvikana ku mpande zose zombi then tugeze aho byasaba ko twebwe ubwacu nk'ubuyobozi ntabwo turavuga ko cyatunaniye ariko ubu twari twemeranyije niyo kwa gatatu iki cyumweru so nanjye niyo ntegereje numve ibyo bagombye kuba twemeranyije aho babigereje babikora kandi nabwo tunanirana tuzabarefaringa ku zindi nzego murakoze meya murakoze reka twakire rero umutumirwa badusobanura muri studio za Rwanda TV yatuse mu karere ka Kirehe aratwibwira umurenge hanyuma ndetse anatubwire mu ncamake ikibazo afite twebwe twari twabanje gusasira ikiganiro kugira ngo abadukurikije baze kuza kumva ikiganiro ko tugiye kumuha umwanya kugira ngo ibyinshi abarwe ubyivugira ndetse namaze turamubaza bice cyane byinshi n'ibyo ari buze kwivugira cyane bifite n'inyandiko ntabwo ari buze yagera asoma buri rwandiko ariko aragenda atubwira rezime y'ikintu igihe byakorewe amatariki n'ahantu byageze bamwita Theogene rero turi kuri muri studio hano kugira ngo tubwire byinshi inkuru za Theogene tugwaye ikaze ikaze cyane nk'uko bivuze nitwa inkuru za Theogene nkaba ntuye mu karere ka Kirehe umurenge wa Kigina akagari ka Ruhanga umudugudu wa Nyakarambi ya kabiri muri rusange rero nk'uko mubivuga ngira ngo naje gutanga ukuri kw'akarengane nagiriwe ndetse n'abaturage nakoresheje kora ko sinivugira gusa ndavuga mvugira n'abaturage nakoresheje ndavuga mvugira kampani kuko kampani ntabwo ari iy'umuntu iyo iki cyitwa kampani ni umuntu ku giti cye n'undi muntu utari njye nubamujemo undi abantu batatu hari njye hari umuturage hari na kampani rero nk'uko mubivuga naje hano kugira ngo ntange ukuri ubushize ngira ngo mwigeze kumpamagara mumbaza ikibazo cy'abaturage ndavuga ngo noneho reka nze kubera ko nari nzi ko kizakemuka ngira ngo ni nako nababwiye abaturage bamaze kubahamagara bababwira ibibazo bafite bababwira aho bagejeje ikibazo cyabo nanjye murampamagara ndabwira uko bimeze mbabwira n'icyo mugomba gukora ariko noneho naje kugira ngo noneho live mbereke ukuri kwabyo
uko guteye kora kabaturage barafata ko ikibazo cy'amera ari cyo icya kabiri bagafata ko impamvu cyazo cyacu dakemuka nkuko babibwiriye mwabingiye ari uko muri kampani harimo umuntu ukomeye yitwaje umuntu ukomeye bakavuga ko ari ukora muri RPF ariko ikibazo ntagaru RPF yamutumye ni ikibazo ku gitike wenda n'agatsiko bafatanije ntaje ntashobora kuvisobanura ngo nakanaka icyazo cy'andre twagiranye nashinze kampani maze umwaka sinzana twatashye ubukwe yanditse muri RGB ibyangwa byose muri RDB byose byose ndabifite ibyangwa byose ndabifite yanditse muri RDB yari irakora yari maze umwaka ikora nano rimwe ntaho ubukwe nkura n'umugabo witwa Murindwa Tom twadutashye ubukwe Nyagatare turagira hiyasi twari turimo ngeze ahantu bitazakira mu ruzi ndahagarara kugira ngo mpereze abakozi mu supervisor waho wakoreraga gatsi buri ndebera abakozi kugira ngo mpa amafaranga none haza kubaza abantu twari kumwe muri mwitagiza ati ya muhungu akora ibiki ntiyari ananze nanjye sinari muzi arangije turagenda baje kumusobanurira baje kumubwira akora ibi nibi igihe turi gutaha tugiye twari tugiye tugarutse tugeza kuri sitansiyo muri Ngoma twahagarara tunywa esansi ariko hano n'undi muntu twe dutegere abantu twe kumwe imodoka ari umuntu bari bategereje baza kuvuga bati ntabwo tuzajya tugenda reka dutegereze umuntu sinzi ibintu bari bategereje tuhamara umwangeze ugeze nko ku isaha duhagarara nko ku ruhande tuganira arambaza ati ariko ukora iki ndamubwiye nk'umuntu wari wajyanye mu rugendo urumva nari nsanzwe aje muzi ko ari umukozi w'umuryango ariko ntiyaranze ndamubwiye ati ni ya kampani njya numva yayindi bavuga ko idatanga umusanzu ati iwacu nari mfite ikirego cy'uko iyo kampani ati ni ya kampani idatanga umusanzu ati iyo kampani turi ifite iwacu ufite ikibazo ati ifite ikibazo ati tuzashaka tukiganire ndavuga rero umuntu ubimbwiye nk'ubundi twafatanyije urugendo reka zagende murebe numva ikibazo cy'abagiye ari kampani nibwo igishingwa iracyari kwishakisha imaze umwaka iracyari gushaka amasoko aka kanya baba yigeze inyabibazo gute nibwo namuhamagaye nibwo nahise nunga nimero ye guhereza iyo saha ama nimero ye twavuga twayibonye duhana n'umunsi w'uko tugomba kuganira kubera ko ari kuwa gatandatu duhana umunsi wo kuwa mbere ariko ubwo nyine ntabwo mu byo uvuze mwagiye wowe wagiye uvuga ati reka ndebe uko ibibazo byanjye byakemuka anambwire uko icyo nakora kugira ngo ibibazo bikemuke naragiye musanga ku muryango arambwira ndamubwira rero naje kureba se bimeze bite ati kampani yawe iri mu zidatanga umusanzu arambwira nti umusanzu ubu rwose ni kapabure ariko ngomba kuwutanga ahubwo kampani nayo ikiri kwishakira ntiwatanga umusanzu udafite aho ukura ahubwo nanjye ndi gushaka ko nkora umusanzu kubera ko nzi ko igihugu ndetse no kuba ari umusanzu nzi ko ndi mu gihugu ngo nkorere igihugu ndikorera ariko nkakorera n'igihugu muri rusange dukira aho ngaho narajya kwitanga intuza n'abana bantu bijyanye no gusora hari igihe runaka baguha cyo kubanza kugira ikintu kwiyubaka ntabwo urundi bava ngo urabagura ati namba utangire gusora umusanzu ushoboka ubwo arambwira ndamubwira se ikibazo yagize ni iki ati hano hari ikibazo cyo kudatanga umusanzu ariko njye kugitaye ndawutanga nk'uko nari nsanzwe nkora ariko kampani sindatangira kuyitangira umusanzu ariko ku giti cyanjye mu mudugudu aho ntuye ndawutanga sinzi niba hari raporo mufite yuko ya mudugudu yuko mfite ikibazo cyo kudatanga umusanzu kubera ko njyewe nkunda igihugu cyanjye ndi intore naratojwe nta n'ubwo ari ababyeyi banjye bashyize muri RPF niyo yishyizemo maze gukura nsobanukiwe rero nta cyatuma ntakora RPF ibyo nakora byose nzi ko ari umuryango kandi ugomba kugiramo uruhare kugira ngo utere imbere ugere no ku ntego zayo nk'uko tuzizi twese arambwira ati rero ni ibintu bye ntabwo byazakunda uri wenyine washyiramo tugakorana twamara gukorana ibindi byose nzajya nkufasha mushakire n'amasoko turumva mbandi kumwe n'abaderegiteri mbandi kumwe n'abantu runaka nkufashe dushaka amasoko numva urundi ruhande
mbona no muntu so sobanukiwe nyine kandi mbona no muntu uri mu rwego runaka ariko nanjye icyo gihe nese natinya kuvuga ko nari mfite ubujiji ubwo kuvuga ngo uyu niwe wangeza ku ntego kandi igitekerezo nicyo wakigize ndagitangiza gifite aho kivuye n'aho kiri kujya umuntu mwemerera akanyinjirira muri business yanjye ariko urundi ruhande nkavuga ni wa mugani niba nabonaga isoko rimwe uradishobora kubona atatu cyangwa atanu yitwaje ibyo ari byo arambwira ati jyewe nzajya mpamagara n'abagenzi mfite abagenzi banjye bakora mu tundi turere dukora akazi kamwe nzajya mbahamagara bamfashe ibintu bizihuta kandi tuzagera ahantu kure cyane ndabyumva n'amakosa amasoko aca mu ipiganwa byari bugufashe ubwo byarangiye agiyemo byarangiye aje mwemereye ko yajyamo ariko agira ikibazo cy'amafaranga ku mugabane yagombaga gutanga twemera ngo akagomba gutanga miliyoni imwe n'igice mu mugabane wa miliyoni enye na magana angahe ntibuka agahabwa 35 n'uduce muri kampani birangiye amafaranga amaze kubura namugize arambwira ati rero amafaranga arabuze ariko urabona nawe n'amashuri yacu ni make ntabwo twize ariko kampani yari igeze mu gihe cyo kugira ibigo bigeze mu 15-20 bikeneye kontabilite bikeneye gukurikirana imisoro bikeneye gukurikirana iki ndavuga rero wowe uranasobanukiwe uzi na kontabilite kandi ikindi nk'uko wabimbwiye tugiye kongera amasoko nkurikije seve wampaye ni uko bizagenda birashoboka twakongera amasoko vayumbe uje muri kampani uje supervising abakontabure ntihazagira ikintu kijyandanye n'imisoro n'iby'iki simbisobanukiwe uje ubikurikirana noneho uko dukorana dushaka n'amasoko wowe igihe nikigera nzagenda tubara igihe nikigera nzakugira umusheyahurude ariko umugabane wawe uzawugura mu ki mu kazi uzakora niba ubuze ayo mafaranga mu by'ukuri dutangira gutyo turakorana najye mugira ibicyo ushaka kugira ngo usobanure cyumvikane neza mwatangiye ari muri kampani ariko ari n'umukozi uhembwa ari umukozi uhembwa icyo ushaka kumenya ariko urumva yarashije igihe amaze umwaka nubwo ngo ntabwo yari muri kampani deregite kubera ko ntacyo yari yari umukozi uzabona umugabane uko icyo gihe marahembwa yari umukozi uhembwa umushahara ariko uri gukora umushahara uhama muri kampani uzavamo umugabane kugira ngo azagere kuri ya revo y'umugabane kugira ngo azagere kuri ya revo y'umugabane we nangahe mwamubariraga twamubariraga amafaranga 100,000 n'inyandiko zirara aho twabikoze kubera ko twabanje ibyo twagiye dusikita avuga nzabona amafaranga ejo bundi ngira ngo igihe twemeranije cyo kugira umugabane 2019-2020 mu kwezi niho iyi nyandiko nayo bagiye nayishatsemo ndayibura ari nayo iriho igihe namugiriye ntiyabaye nabwo umunyamigabane ndaza kubigeraho sindahagera aho ngaho agomba ndagenda inkuru ku nkuru kuko byari twagiye dukora kugira ngo buri wese aze kumva urugendo hatajemo gukekeranya ngo mfate ikintu nkishyire icya kabiri kandi ari icya gatatu ni ukuvuga ngo icyo gihe tumaze amaze kujyamo nkamugira umukozi uzajya kubera ko namuhaye inshingano zitandukanye no ku mpapuro yagiye asinyaho zirahari n'inama twagiye dukora yari n'umwanditsi ni ukuvuga ngo yari na sekereteri wanjye sekereteri kontabure yari kontabure ariko akaba na sekereteri wanjye turakorana bigeze mu kwezi kwa kane nibwo twabonamubwiye rero ariko ntangira kubonamo utuntu tw'utunyanga twari twarakoze twari twaragiye Nyagatare dukorera maketingi tugenda dukora maketingi Nyagatare igihe bubakaga n'uriya muhanda wa Nyagatare bashaka kuduha kugira ngo tuzanarinde n'ibikoresho tumaze no kuvugana n'ibigo by'amakompasiyo bibiri yo ko turi kubiteta ngo bizaduhe amasoko yabo
kompasi itubwira ati birashoboka igiye turi ndi kuvuga kuri icyo nyitegereje naho jyewe meze nka rwarurundwe rwumiye kunka inkara ariyo kera ngo yahise ajya gushinga company itwa Tiger n'undi muntu aragenda ashyiramo izina ry'umugore we nkamubaza jabi bwo bigeze akora kurumva ni mu gahere k'iwabo ne nakamurekeye nk'umuntu tugiye kwagura amasoko kandi naho hambere aragiye gutangira muri abo karere ambwira ko akarere k'iwabo rwose bishoboka bamwubabuze bamwumva cyane tujye kwa kandi baranamwumvaga kandi nibyo ashakaga nabigezeho kuko baranamwumva ibyambwiraga byarukuri arangije ashinga company itwa Tiger nabandi bagabo bandi ntazi niwe wonzi n'umuntu umwe simuvugira ntacyo dufitanye ibyo ni ibyo mvuga nibye ashyiramo umugore we none amajya mubaza byabigo bigeze ngo ntacyo ashaka gusubiza kandi ubundi twaravuganaga umunsi ku munsi ambwira bigeze aha twakanye n'ibidoro na karamumagaye twemeranije ibindi bigenze gutya mbona intege zitangiye gucika z'ibyo yinjiza agahehe muri kampani nkamubaza nako ntajya no gutanya kumva amakuru ko hari kampani abamo ikorera Nyagatare yitwa Tiger kuko twakoraga akazi k'umutekano n'abaragenda bayishingayo ni nayikorera ashyiramo izina ry'umugore we arangije namubaza akankwepa ngeze amufata njyanye namubwira ntabwo uyibamo ntabona izina ry'umugore wawe gutya ariko cyarambwira ati rwose mvuga rero Tom urumva ntabwo washinga kampani wongere ujye gushinga indi ikora ibisa n'ibyo iyi ngiyi ikora icyo wahinduye ari izina gusa ubivuga ngo uri umukeba aho uzajya gushaka isoko tuzahahurira kandi wakamvugiye abantu wari ufite ahantu wari ufite twakora isoko nidukora n'impiganwa bakaduhize ku isoko ntashyiraho ibiciro uzaba ubizi ushyiraho ibiri munsi kugira ngo ubashe kuritsinda ari wowe uritwara ndamubwira rero Tom mu kwezi kwa kane 2022 ndumva gukorana nawe tugakomezanya kampani nubwo narakubwiye ngo tuzafatanya ibyo twakoranye reka tubigenze gutya warakoze nanjye turakorana ariko sinshaka ko naguhemukira cyangwa ngo mpemukire reka ka amasoko yose n'undi wasanze nkorera Gatsiba nkorera Ngoma nkorera Kirehe reka ujyane amasoko twari twarashatse tuyafatanye buriya nta nubwo arumuntu n'ubwo kugeza uyu munsi ntabwo ari umunyamigabane ahubwo dufatanyije amasoko igihe mubwiye gutyo maze kubimubwira yarabyemeye turabyandika ko dufatanyije amasoko noneho ikigo buri wese azajya abona kugira ngo ntangire iki kujya njya nkora nzana ibigo kubera ko urumva afite n'akandi kazi nijye wavunikaga narangiza tugabana amafaranga kandi tugabana amafaranga atafasha noneho cya cyo twanasezeranye tujya gutangira cyo kwagura isoko ahubwo we agira uruhare mu gufunga amasoko kubera ko afite indi kampani ashakira amasoko ntabwo ari gushakira noneho kandi iyo kampani niba ari we wenyine niba ari we n'umugore we niba ari we nande simbizi jyewe iyanjye ajyaza nkore aze tugabane kandi we aho yakoze ntituri bugabane ndamubaza nesito uzajya nituye tugabaniye inyungu amafaranga abonetse muri iriya Nyagatare nayo uzajya uyazana ahangaha tugabane niba hari n'undi bandi bamufatanije wowe uruhare rwawe uzajya urwa ruhare muri kampani kugira ngo neza nemere ko twananye ibyo nagakorera twakabigabanya kubera ko nabaza n'umusaruro waho wakoze ati wapi rero nkamwereke guhera kuri iyi saha ni ku itariki 8 z'ukwa kane guhera uyu munsi fata urupapuro twandike turandika jya muri mashine turabyandika n'undi sekereteri twandika ko guhera uwo munsi kuri iyo tariki ibigo twari dufite twashatse tubifatanye kubera ko urumva nanze kuvuga ngo nubwo ari cyo wagize uruhare runini kubishaka mbyiharire ahubwo nawe nk'umuntu twe twarumvikanye ku magambo
bidafite inyandiko mureke nawe atanyitwaza cyangwa habe nibindi bindi kwako nabo kandi nana gatekerezaga n'indi ndamuka mukuye mu Burundi n'umuntu ukorera mu rwego runaka yenda bizangira he bizangira ingaruka nabo reka tuyafatanye ariko aya nyuma y'iki gihe ugende ushake konti yawe naye nshake yanjye nitubone isoko uwari piganiwe uwari bonye ryandika kuki kuri konti konti turi bushireho ibi ya iki ya wa muntu wari shatse nzagusinyira nk'umuyobozi nibaza bizaba mu nzabuze uzaje bicemura ariko nzaje nkufasha n'urumva bazaje bimbaza nk'umuyobozi wa company ariko dutandukane muri ubu buryo tuzongera kumbaza nazongera kumva ko ngira ipfunwe ry'uko ndibye gukorera amafaranga niza tugabane kandi nta ruhare rwawe uruhare rwawe rufite ahandi rukoresha turabyemeranwa turabisinya konti itangira guhera kuri iyo tariki nibwo dusa naho twafatanyije kampani ariko ubundi kampani nayo igengagaho cyane ko ntigeze mushya no ku cyangombwa nta yindi nyandiko twari dufitanye ijyanga nyuma yaho rero nibwo nagiye kumbona mbona kampani RDB irampamagaye ati no bitwa runaka nti ati tugiye mu bitabo tugenzuye dusanga hari code utemerewe warahe mu buryo butemerewe usabwe kwandika mu minsi 3 ikaba yavuyeho ndavuga se umuntu hamagara mu RDB ko RDB akananyandikiye ko ifite email yanjye ko ifite iki uyu wasanga n'umutekamutwe kubera ko batubwira ko ni ndabutekamutwe umuntu udafite izina kandi bazi ko ari ikigo ikibagombye kucyandikira bakakimenyesha mu nyandiko ndaceceka buri mbifata n'umutekamutwe ne ntari ibyo ndimo ntizabikora nkeje ati iminsi ingahe adategura iminsi 3 ne ni sawa ariko mifata nkaho ari abatekamutwe kubera ko urumva ni ikigo kizwi bafite email yacu barabifite ku cyangombwa ibiriho aho bagenzura ibyo byose bafite neza adresse zacu ari nako baje kubigenza nyuma babonye ntanditse ngiye kubona mbona urwandiko kuri email ngo twagwa iminsi 3 turakumenyesha ko iminsi 3 tuzaba twarwa yarangiye none urahasanga twandikiye tukubwira ko igikorwa cya kirimo cya defense activities kivanwemo kubera ko ari code utemerewe gukoresha ari inzego z'umutekano so ndabyumva ndavuga nti ntayemerewe kuyikoresha nta n'ikibazo ariko kampani ifite ibindi bintu bampaye byo gukoresha yaba ranangira bati bose ukomeze ukozere n'ako kazi kawe akazi wakoraga turumva n'ubundi ntabwo gahuriye n'iki na defense kubera ko n'umuntu mu majwi twavuganye tuvugana kuri telefone kubera ko nyuma yarampamagaye maze kubibona kuri meri naramuhamagaye turavugana arambwira ati akazi kawe ntabwo gahuriye na defense batubwiye ko utanga abakozi batandukanye harimo n'abazamu ntabwo n'abazamu basanzwe nk'uko ntanga abakozi bo mu rugo kampani yemerewe gutanga abakozi bo mu rugo yemerewe gutanga abakozi bo mu tubari yemerewe gutanga abakozi b'abazamu ndibaza ko n'umukozi nayo twamwe umusaza aha ngaha ku rugo aba ari umuzamu ndavuga nta kibazo akazi karakomeje RDB kuri iyo kode numva nta n'ikibazo rwose tugomba kubahiriza amategeko ya leta niko bigomba kugenda ibyo mbwiye numva nibyo nari nsubije inyuma baranansobanurira defense activities kora ibi n'ibi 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 harimo n'imbunda harimo n'ibiki ndavuga nti okeyi nayo narayisabye barayimana imaze imyaka 3 ngikoresha ariko njyewe ngikoresha mu buryo bw'ubuzamu barambwira ati rero n'ubundi ku cyangwa cyawe biriho iby'ubuzamu n'abakozi n'iki biriho uzakomeza ukore okeyi ndakubwira ngo nyuma y'icyo gihe ngiye kubona mbona uwitwa Murindwa Tom nawe ibintu byatangiye gake gake sinabimenya ari nawe impamvu nkeka ko nibyo byose ariwe byuririyeho n'iki n'iki ni ugukeka ariko ibyo byose sinagaragara arangije ngiye kubona mbona moto twakoreshaga y'akazi arayitwaye umukozi araza arambwira ati ya moto ubwo nari ntari yatwari kuwa gatanu kuwa gatandatu ntitwakoraga ku cyumweru ntitwakoraga ku wa mbere nabwo sinahirirwa ngaruka kuwa kabiri ubwo moto yayitwaye ku itariki rero urupapuro umukozi yanditse ni uru nguru
yayitwaye ku itariki 12 nzo kwezi kwa 11/2022 nibwo moto yayitwaye umukozi angana nibwo yanditse ni akarwa yitwaye kora kora ayanditse amaze ibyumweru bitatabona dakora igikoresho akoreshaga kidahari yishyize amafaranga igice cyo kwezi yaragezemo kandi twe twari twaramuhembye none hati jewe nkigendera kora ko ndabona akazi nta gahari ati bitwini naja kuri naja gukora ubwo tamunza kubanza kujya kumwamagara nk'umuvandimwe nyine urumva nk'umuntu mwakoranaga tomu bite moto kwa ijyanye ate tenajyanye mu rugo ate ariko nzayigarura gutyo kugeza naramubwiye rero niyo moto ujayo akaza mbwira ngo arwa ibicurane ntiyazana moto ngo umuyaga iki mbese ambeshe bishitwe nkuto naho niba yarakiri gushakisha mukuru cyaza yigira gushaka izindi imbaraga kugira ngo zizamusupporting simbizi igihe kigeze ndavuga rero ibintu sinakunda kubyicana ngo mu kwezi kwa 11 ku itariki 5 z'ukwezi kwa 4 nibwo namwandikiye urwandiko mumenyesha igihombo n'ingaruka bimaze guteza kampani kubera kuri igikoresho cya kampani icya mbere twabuze amasoko kuko niyo yakoraga marketing icya kabiri twabuze abakozi niyajya gukora marketing gushaka abakozi no gushaka abakozi bashoboye icya gatatu ni igihombo cya kampani kimaze kwinjira kubera kubura igikoresho kijya kwishyuza igikoresho kijya gushaka n'amasoko kigeje rimaze kuba igihombo cya 12,500,000 nambwira ibi byose n'ingaruka ku bakozi n'abakozi twakoresheje bikubiye muri urwandiko ibyo bintu byose ndi kuvuga ndamwandikira menyesha akarere menyesha ribu menyesha na polisi ndetse n'urwego rw'umuryango icyo gihe nawe haciyemo igihe ndongera mwandikira indi kuri 23 z'ukwezi kwa 5 2023 nayo nongera kumubwira ikibazo bya bindi namubwiraga n'undi abakozi n'iki abakozi n'ongera mu cya company ndetse no gushaka amasoko ko kwa company intego zayo twayifunguye hari icyo tuyifunguriye niba kimwe kinahagaze ifite ibindi bintu yari ifite ibintu 8 igomba gukora bakuyeho kimwe 7 turacyabifite tugomba kubikora bya 7 bisigaye ndiyo njyamwandikira urundi rwandiko kuri 25 ubwo nawe yari yanshubije musubiza mubwira ansaba undi munsi ndanyamuha undi munsi agusubiza ko biyo yanshubije ambwira ngo kampani yarahagaze ngo we ngo moto yari yitwaye kandi ngo yitwaye twabyumvikanyeho we twe twabyumvikanyeho aho wayakiye umukozi nk'uko abivuga mu rwandiko twari kumwe numva bitajya kubibazo njye nubwo namuhamagaraga nari nzi ko ari bisa ari biko bitagacyo ndashobora kuba yarajyanye gatindayo nigeze no kubikuza amafaranga mvuga ngo ndaya umukozi nemere nishyure umukozi ujya kuyizana arandi ndagize aranga ngo madamu ngo nta uriyo ngo nta umukozi wari ngo nari hano ngaruka zayizana muri weekend nabwo ndabyihorera ndavuga nti kugenda kose numva atanye ariko mpita numva ko atangiye kuzamo iki ikibazo niyo umuntu atangiye kumbeshyera ngo yajyana twarabyumvikanye atangiye kubeshyera mu rwandiko birimo nazo ndaza kuzibaha ndazifite ko kampani yahagaze umuntu nyiri kampani ashobora kuvuga gute ko kampani yahagaze kandi kampani isigaranye ibintu 8/7 muri 8 bakuyemo kimwe ndongera mwandikira urundi rupapuro sindi rondore nyereka tujya dusoma ibirimo uko nagenze mwandikira mwandikira urundi rwandiko ku itariki 20 kuri itariki 13 z'ukwa 5 urumva zirakurikirana kwa kugerageza namaze gufata umwanzuro mbona ko noneho bizanye indi sura kugira ngo aze dushake ko duhemba abakozi kwa bityo igihe cyarageze amaze kumushyira amaze kwemera ko dufatanya amasoko mushyira kuri konti yatangiye kwanga kugenda asinya guhera icyo gihe amaze gutwara moto guhera icyo gihe rero ajya kumubaye bwo kumwandikira mubwira yogoza guhemba abakozi mubwira kuzana moto ikazi ikayikora akazi kayo nk'uko nk'icyo twayiguriye n'ubundi akazi yakoraga mubwira urabizi njyana namubwira nti rero ibi byose muri uru rwandiko rwo ku itariki oya 2023
ndabizi ko ibi ngibi kuri ibyo bitariki 13 ndabizi ko ibyo ukora bikora nk'umuntu usobanukiwe kandi ubizi ibi bintu murabikora witwaje urwego gukorera ariko sigo rwagutumye kwako tuzi RPF Inkotanyi buryo ikora ariko ibyo ni mu mutima ibi murabikora witwaje icyuricyo ariko icyuricyo nta burenganzira bwo gushinagaza no kuduhombya imishinga yatangiye ndamo nongera kumuhamagara kugira ngazi kuri mu itariki 2 z'ukwezi kwa gatandatu nashoreje kwibara nahana nabishize mu ngamo sinzongera kukwandikira mfungi yahangaha nje kwitabaza izindi nzego cyangwa se abandi banyarwanda bashobora kumva akarengane turo dukorera ubwo urumva nayo ntangiye kubura amafaranga gwemba bakozi inzu ndimo ndaje mbere kinyandiko za z'uturere dukora mu nzu ya karere batubaza amafaranga muri amezi yose ntafite ngo nishyure ntafite ngo nishyure abakozi abakozi noneho ndaberekanye inyandiko jyewe bakajya kundega muki kubiyuka bashinzwe imirimo mu turere haba Ngoma na Gatsibo kwa kuba Ngoma ni nawe wakireye Gatsibo wari ukwe bavuga ko jyewe nabambuye ariko ikibazo ntamenya aho kiri muri icyo gihe ngiye kubona mbona meya n'abahubwo aho ko namenyesheje ikibazo ko kimeze anyandikira ambwira ngo mpagarare gukorera ibi bikorwa nk'uko bikubiye mu nyandiko RDB yanyandikiye ko yakoreye defense activities ntemere gutanga abakozi muri kire namubwira ariko abakozi bavuze haruguru nani mutamusubiza abakozi bavuze haruguru bagumutekano ba abasikirite ntabwo ntanga abasikirite ahubwo je ntanga ibyo barabinyandikiye narabahagaritse ubu ngubu sigaye nkoresha abakozi batandukanye harimo n'abazamu ahita nyandikira urundi rwandiko meya zirahangaha dore urwanyandikiye meya n'urunguru ampagarika mpita mwandikira urunguru umubwira ko ibyo bindi avuga ko ari ukuri ko nabihagaritse ntakibikora ku itariki we yanyandikiye ku itariki 28 jye mwandikira nawe nahise musubiza rwangezeho mpita musubiza uwo munsi ko ibyo bintu nabihagaritse gutanga abasikirite ahubwo ntanga abazamu n'iki n'abandi bakozi batandukanye mu tubari n'amahoteli noneho mugaraga anansaba muri uru rwandiko yari yanansabyemo gukemura ibibazo mfitanye n'abaturage nawe mwandikira muri uru rupapuro mumenyesha ikibazo ko aho kiri gutera gituma ntishyura abaturage giterwa n'umukozi afite ububasha kandi bamenyesheje uko ikibazo kimeze rero ikibazo si jyewe wanga guhemba abaturage ahita nyandikira urwandiko ariko kugira ngo icyo kibazo yumve aho gituruka kugira ngo yumve ko igituma ntishyura abaturage agikurikirana ko nkimuhaye ahubwo nyandikira urupapuro uru ni urwo rwa rundi ahita nyandikira urwandiko uru bivuga ngo sinemerewe gutanga rubuga rwanditse ku itariki 17 z'ukwa kane 2023 sinemerewe gutanga n'abazamu mu karere ka Kirehe kandi atari rwo rwego rushinzwe kuguha ibyangombwa kandi abazamu nibaza se ko ngiye n'amasezerano n'abo mpaye abakozi ntabwo ariko ibyabo nibibura bizabibazwa niba ari umukozi wo mu rugo niba ari umukozi wo ku gipangu ninzamwita iki none kamujije ko ntemere gutanga umuzamu kandi umuzamu ntabwo umukozi wo mu rugo ni umuzamu w'urugo ntanze rwa wa muntu nzabyita iki ntangira kwibaza amasezerano icyo ndi bumwite birancanga nzakora aka kazi ne niba ntazandika ijambo umuzamu umuntu nasiga imodoka hariya bakamubwira ati hariya hari kampani yaguha umukozi wakurindiriye imodoka ndamwita iki kandi RDB yarakubwiye ko RDB yanakomeje no mu rwandiko rwayo iravuga ngo ugomba gukomeza gutanga imisoro n'imisanzu no gutanga raporo buri mwaka muri RDB RDB ntacyo gishinje kubera ko yakoze ibyayo kandi biri mu kuri intambere zirangwa ko gukomeza gukora abazamu ibyo mpora n'ubundi nabihuriye
nivyo ivyo bakuyeho ntabihuriye nivyo nakoraga none mbona umuyobozi ahubwo abana umve umve ubwo tugiye kubagerera ku kagambane ko gakorwa abana umuyobozi yumve mweretse umuntu bakorana ubangamiye ubangamiye kampani akabangamira n'abaturage ituma abaturage batabona ibyabo icara gisimbutse ntacyo muri ibaruwa uze kuyisoma neza witonze urebye namugaragarije urebe n'ibyo yashubije uraza gusanga icyo cy'abaturage gitarigeze kivugwaho kandi ambwiye ko nkikemura mubwiye impamvu gituma kidakemuka ahubwo noneho yihutiye kumpagarika bidasubirwaho ubwo nawe mujyanye ikibazo ko umujyanye ikibazo kuko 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 wakigiranye n'ibyaha bitwahereye tuvuga bitewe n'urwego akorera tugiranye ikibazo kitagombye kuba tugirana ahubwo akagombye kubishyigikira nizo nshingano ze ukabona n'uko ukora n'abantu bishyuza n'abantu bishyura noneho ugomba guhagarara gutanga abazamu mu karere ngo abakozi nemerewe ni abakozi bo mu rugo abakozi bo mu rugo ndabita iki ko hari umuntu uza kubisaba umukozi wo mu rugo asaba umuzamu cyane birashoboka ubwo bivuga ngo icyangwa cyaragiye icyataye agaciro cyataye agaciro mu yagitesha agaciro ndetse iyi ni imyanzuro ya njyanama ni nari njyanama nari kubyumva ni ibyo kugita icyo nakoze naravuze ngo rero simusubiza kumusubiza n'ubundi nandi guta igihe igihari ni uko yanyipfunditse igihari ni uko mpagarara nta gicyo cyo gukemura ikibazo cy'iki cyo gukemura ibibazo mfitanye n'uyu muntu namugaragarije nta nubwo ikibazo ari cyo gukemura ikibazo abaturage bafitanye na kampani ahubwo ikibazo ni cyo kumpagarika ese reka mbaze ngo baze nagukiye mu by'ubuzi mu by'ukuri kuri kontara amafaranga ashobora kuba yarishyuye bari abaturage nta mafaranga amafaranga icyo gihe byarashobokaga ko yari ahari kuko nta myenda twari dufite yari ahari rwose ari bukemura ibibazo akishyura abaturage tugahita tunafata inyandiko tugasesa amasezerano n'abakozi ariko kugeza uyu munsi abakozi bageze muri miliyoni 30 na kuko bafite amasezerano bageze bagira aho bazabyukira kandi barabyutse dore nko mu karere ka Gatsibo iyi ni inyandiko nagomba kuba narangije ibibazo bya Gatsibo nagiranye n'umugenzi z'umurimo ku itariki 30 z'ukwezi kwa karindwi ibibazo biri muri Gatsibo hose nta na kimwe ndasoza kubera iki kubera ko nta depurasoma amafaranga hari arakingiranye ariko iki gihe amafaranga twari dufite kuri uwo munsi kuri iyo tariki iyaza kuvaho twari guhemba abakozi twari dufitanye igihe kibazo ntabwo bari benshi ariko ntabwo byakagombye ko bigeze uyu munsi ariko kubikora gutinda amafaranga yabaye menshi ni umurengera wari ugeze ku buriya baruwa ya meya uvuga ati yaraguhagaritse no burundu arahamagarika arambwira ko ntemerewe gutanga abakozi mu karere ka Kirehe ubwo ari ikivugitse urumva yanayise muri iyi baruwa urabisangamo yashinze hagati arabona ngo abakozi bemerewe gutanga n'abakozi bo mu rugo urumva n'abakozi bo mu kabari sinari nkwiye kubatanga kandi mu gihe aradibi bifite mu nshingano yakwemereye ko tugomba gukuramo ari cyangwa abasekirite kubera basaba n'imbunda n'ibicika ariko abandi bakozi bose abandi bakozi bemerewe kugira ngo kubatanga kandi n'umuntu agiranye nawe ikibazo kuko akaba namuhaye iki serivisi mbi we serivisi mbi ngo aze wenda avuga ati ubundi bishingiye ku ibaruwa y'abaturage aba naba nshingiye ku bantu wahaye amasezerano hakaba haribwe ntiwishyure hakaba haragize ibi n'ibi turaguhagaritse mu gihe ngiyi ibaruwa nabuze kubisoma kugira ngo kuvuga ubundi iyo wagira ikibazo hagati y'umukiriya n'uyu nguyu bakajya kuregera umuyobozi w'akarere bari guhamagara uyu nguyu bakavuga ati bwa mbere nabyo bigira inzira bicamo bakamuhamagara abantu bafite ikibazo kimeze gutya barabambuye ugasobanura byageze gutya ubwa mbere ubwa kabiri ubwa gatatu bakakwandikira bavuga ati kemura kino kibazo niba utagikemuye turahagarika bizinesi zawe ariko nta kuntu wakwifata gusanga n'uko uyu muyobozi w'akarere uhita ushinga agati ukuntu wandike ngo tugwagaritse burundu kubera impamvu yahise ntegeka icyo ngomba gukora kimwe gusa ni ukuvuga ngo mu karere ka Kirehe nemerewe gutangamo abakozi gusa mu bintu umunani ikintu kimwe gusa mu bintu birindwi nemerewe gutanga abakozi bo mu rugo ngibi ntabwo bisangamo nta kindi kinemerewe gukorera hehe mu karere ka Kirehe nk'urubyiruko rwiteza imbere nahanze umushinga nkahanga akazi nkagahana abantu nkanjye ndanagusaba gufatanya n'ibigo mufitanye amasezerano kwishyura ibirarane by'imishahara y'abakozi kandi ahangaha rero namumenyesheje igituma iyo mishahara yose iyo mishahara bitarimo ariko ntashaka kuvuga
kumbira uburyo agiye kumfasha kugira ngo wa muntu azi ibi abadukurikije abadukurikije muri kiganiro cyangwa ruzukoza kumva kino kiganiro baze kuza kumva imvo nivana n'icyo azo kuntu cyatanye naho kigeze imwe twahere tuvuga ati hari umwe ubukora ahantu bitewe n'urwego akorera akaba yumva afite support cyangwa afite kirengera kuko ntabwo meya akaba yarakoze bino bintu atabanje guhamagara umuntu ngo baze agakoresha gusinyandiko atabanje guhamagara barebe n'ikibazo kimeze gutya azi n'inyandiko yamwandikiye amugaragaza ikibazo afite ko yakabaye gicemura aho gicemura ubwo agahita yohereza izi zandiko zose zigaragaza ko yungwa ari ufite iki ari ikibazo agomba no guhagarika business ze mu gihe hari abantu baratunze cyangwa imiryango baratunze yagomba kugira iki kugira iki bona kubera ko bahemba n'ubwo ngo yampagarikiye business nta kintu nakora uhagarika ibi ngibi biragira impact ku bantu zari ndi n'uvuga nyina abantu yakoreshaga n'ubwanga bose bazishyurwa nande ko n'ubwo yabahagaritse Karugura kare kora kwishyuza inyubako akoreragamo. Nako nabo tugomba kutamudeni. Kandi n'ibyo cyose. RSSB yabakana tarikaga imisanzu y'abakozi irangishyuza. Ikibazo arakiza. Niyo miyoborere tujya tuvuga. Noneho ubwo dukomeje kujyana ihute kwa kiyi n'inkuru ndende ngira ngo dufashe imyanya nk'umunsi n'uwakoma iki kiganiro. Nkereka afashe nk'umunsi wose akicara hamwe agatera agatega kumva akarengane kari mu munzego tugira dukorerwa n'inzego zibanza nka za katurebereye muri icyo gihe nibwo nahise na kwako nane nandikaga nkandikira nkanamenyesha RPF ku rwego rw'akarere cyane bari babarizwa nibona nabashimira nibura bateye intambwe yo kunyegera barangaza nubwo ibyo twavuganye bitakunze ariko nibuza bari bateye intambwe baraza barambaza barurampa magazadu twiricarana nibwo nagiye kona mbona inyandiko niyo mpamvu mfite photocopy ntabona original iyi ngiyi inyandiko mpimbano ivuga ngo gye namugurishije imigabane kora ko kashe sinzi ariko irumba n'umuntu twakoranaga mu biro ukayibaje hete yo simuzi ariyo mpamvu nabaza buri wese wabona iki kiganiro cyakabona n'iri rwandiko nkeneye ubutabera ibintu byose nabigaragaje haba muri bibu habe he nako inzego zose nazimenyeshera ikibazo mfite sindi nabo bakeneye ko umuntu ajya kubaregera iyo bamenye icyo agombye kugikurikirana amaguru mashya uru rwandiko mu by'ukuri nabaha original bagasanga nibuza n'umuntu kizane narigeze kuyikora yero original bisigaye no kuyiza ariko kumwe cyafashe ahantu cyafashe hose ubona sisimweho nyirango n'umurenge aha yahise agenda yiherana noteri wa kigina ku murenge noteri w'umurenge barayisinyana ibi byose narabigaragaje ari babiri no mu byo muzabaza umuyobozi niyo bade ahantu hose njya ikibazo njya ngira iyi nyandiko barayisinyuka kandi nyigaragaza buri munsi ariyo mpamvu no mu byo mu rwego rw'umuryango bavuga ngo ari ushobora kuvuga ngo ntabwo twereje iby'umuryango wadutegetse ibyo twe twemeye kujya gukora tugakora igenzura igenzura ryagombaga guhera igihe yabereye igihe namuhereye ko dufatanya amasoko we agashaka ngo igenzura turi hera ahangaha kubera ko kandi kampani nahereye kera kuva nyishinga ndi kuri konti njyenyine nabikurizaga ngoma nabikurizaga kigali mu majyepfo noneho niho nahereye ndavuga ngo rero ntago niba wumva urashaka kunyedita uko amafaranga yasohokaga kampani narayikoreshaga usanga nyikoresha ndakomeza igihe wagiye kuri kampani kirazwi niba wari uriho niba uri kuri kampani kuri konti mbere y'iki gihe ngoma nta muntu mwaziranye nawe njyayo narabikozaga kabarondo nta muntu mwaziranye nawe narabikozaga kigali nta muntu mwaziranye nawe narabikozaga hehe hose kirehe ndabikuza rero niba wumva wari uri kuri konti uzajya kubibaza banki ni ukuvuga ngo arashaka gufata ikibazo cye bwite agashaka kugishyira mu byawe byose arashaka ni ukuvuga ngo icyo akeneye ni ukugira ngo aze urumva niba konti yari iyo icyo gihe napangaga ibyo nshaka n'ibyo ngomba gukora kuko ibyo nakoreshaga abibare nk'aho ari amanyanga nakoze twa tubifatanije kandi ntaho mpuriye nawe ariyo mpamvu nkabaza buri wese na perezida wa repubulika n'undi muntu uwo ari we wese umukozi w'umuryango ukora ibintu nk'ibi agakoresha inzego z'ibanze bagasinya ibintu nk'ibi
bagasinya mu izina ry'umuntu ni agahinda gakomeye ye nanabitekereje mpita nibaza ahangaha nagamanira gakomeye gakorerwa hejuru yanjye ese abantu baresinya yawe yashizeho ingahe ndarenge yayiganye nanga muyigereranye reka mbere ku rundi rwandiko wenda usinya naba narasinye muzirebe zose izira nasinya impapuro zose ziri ahangaha mugende muzitegereza n'izindi hano nasize hariya nabazanira n'izindi zaba neza muri uyu mwaka naba narasinye ndazana n'izindi ariko baranabipima no mu binunza bazabipime bazi ariyo mpamvu no mu rwandiko namwandikiye muri izi nyandiko nabisabye ariyo mpamvu na meya nabimusabye ariyo mpamvu no mu nzego namenyesheje hari aho twarizwa mu rugo narabamenyesheje mu rugo iwacu ko bankurikirana iki kibazo cy'inyandiko mpimbano bankurikirana ikibazo cy'akarengane ku ntwari igikoresho gutwara igikoresho cya kampani kampani ikaba yarahombye yarasubi inyuma kampani yatangaga imisoro kampani yahembaga abantu kampani yakoraga buri kimwe kampani ntazwaje twe twirebaga mu ndorerwamo tukabona ejo hazaza tuzaba twateye imbere ariko mu minsi igiye kuza dushobora kuzasanga turi muri babandi bavuga ngo ni inzererezi bajyana muri transite baza aricyo bagakeneye kubera ko ntacyo turi gukora ibyo twahanze twatekereje barabyishe meya izo nshinge hagati ibyo ngomba gukora kandi umutwe wanjye uragutse natse ibintu byinshi rero ni muri bizinesi nakora muri bizinesi umuntu yase eya mbese ni ufite icyangombwa kibi icyo ugomba gukora ariko ahangaha rero ndi limite yarakuri mitinze njye ndi limite yuko ariko nta kintu nakorera mu karere ka Kirehe usibye abakozi bo mu rugo gusa kandi umunyarwanda wese kandi icyangombwa ufiteho fite ibintu birindwi ukuye icyo RDB yakuye kandi nanjye nemera si nibyo ariko no kandi ariko ngira n'ibindi si nibyo ari no kwandika akakumenyesha amakosa ufite muri ako kazi byibuze akavuga ati shingiye ku makosa y'abana naba uhagaritse gutanga aba ngaba noneho gutanga badusuzuma ikibazo cyawe rega ni byawe n'ibyo bihimbano yahereye mu kiganiro wenda abaza ku cyumba cyose baza kubyumva aho yahereye nyir'ubwite uyu Tom ajya kumwinjiza mu ntuza amubwira ngo kampani yamufite ikibazo ntabwo itanga imisanzu urumva urumva ngo ntabwo bihera kugira ngo nuko amushaka none ariya meya nawe yaturutse ikibazo yamwandikira amumenyesha ikibazo ko kiri ahubwo namwandikira amuhagarika n'ibyo yaragize iki n'ibyo yarasigaranye n'ubu ikibazo nacyo kiri ubwo nikomeje izi ni inyandiko z'abagenzuzi b'umurimo aha ni urupapuro runca runca ihazabu yuko bituruka ku kibazo cy'amfitanye n'abakozi kandi biri mu karere ariko ntashaka kubireba ibi biriyongera ku gihumbi bya kampani bitezwa nande kandi abakozi barishyuza amafaranga amwe aturuka kuki ku mafaranga natwe tutazanishyurwa kubera ko tutarahagaritse amasezerano iyi ni ihazabu ni y'ibihumbi ijana na mirongo itanu by'akarere niwe wayisinye nguyu niwe wasinyeho nka meya azi n'ikibazo gihari aho yagikemuye ahubwo baba barumva bakoma kuntemeraho itaka kandi uwo mukozi arahari ari mu kazi umukozi arahari ari mu kazi barakora nabo bameze neza bararyoshye baranezerewe ariko njye bampagarikira ibyo ngomba gukora kubera ko bazi ko abakozi bo mu rugo nta musa wenda barabona bakabona se yatanga abakozi bangahe se yabakura hanze mu rugo ahubwo muri Kirehe hataraba n'umujyi cyane ngo abantu babe bashaka abakozi ari benshi abantu bashaka akazi ni bangahe njye ntabwo natinya kuvuga ko yampagaritse gukorera mu karere ka Kirehe kubera ko niba yarandi bitinze akampa ibaruwa ibintu ukintu wemerewe gukorera mu karere ka Kirehe ni abakozi bo mu rugo kandi wamubwira ngo akore ibarura ry'abakozi bo mu rugo muri cyasa kandi nemerewe ku cyangombwa kugera aho bari gushaka abakozi nkashaka n'inzu nkaba nayifatana bakayishombera ibiti nemerewe kuba nagera aho bari guponda nkaponda nemerewe ibintu byinshi ariko yarandi mitinze ubu ndamutse ngize icyo nkora ngo ati sinaguhagaritse ibyo ni mani ibya bindi usanga ibya bindi yose urabizi abayobozi batandukanye mu nzego z'ibanze yaba meya yaba gitifu wa umurenge wa kagari usanga ahantu ayobora harabaye nk'umunani we cyangwa se ari ahe burundu niba mujye kumva ukuntu ngo munakwirukana mu karere kanjye nyine ukumva akarere ari nk'abana ko nawe kwifata akora ibi ahagarika imbi nta tegeko rero mwavuga yigize ashingira icya mbere yari kubanza naguciye mu byo uvuze baga icya mbere kubanza kureba ngo ese ibintu ahagaritse biragira impact iki ku baturage n'abishyuza ahubwo ntarimo kongera ikibazo nk'aho yakigabanyije ahubwo se ntiyari guhamagara ahubwo abo bakozi bose yakoresheje mu karere ka Kirehe akabicaza akaba nabo bafitanye ikibazo akabahamagara bakicara bamara kwicara bakaganira uburyo ki bagiye guhagarika niba yemeye kubihagarika ariko bagiye guhagarikira aho ngaho ibyo bagomba kwishyurwa bakabyishyurwa aho kugira ngo ikibazo niho gikure nawe atangiye kumukata amuha ihazabu ahubwo yagakemura ikibazo mo n'amahazabu
noneho ibi byose ni inyandiko nakoreye mu karere ka Gatsibo naho dufitanye iki ibyo bibazo ibyo bibazo ibyo bijye bitandukanye hanyuma wabugarutse uvuga ati kiganiro kiriye kire ntago cyereka dufashe umunsi wose ariko wenda ibigenzi byumvikane ngiye kugira ku mwanzuro wa nyuma aho cyose n'abageze ataragera aho ngaho twabonye inzandiko zo ku muryango nta rundi rwego waganye mbere yuko tujya ku mwanzuro urwego nararuganye nyuma yuko maze kubona akarengane ndiho nkorerwa ubwenge bwambwiye ko dufite urwego rukuriye zose kandi runakuriye n'abo bantu barimo bandenganya ndarugana ruvuge ni urwego rw'umuryango RPF inkotanyi mbagezaho narabandikiye mbagezaho n'iziyandiko zose mbahaye cyane ko n'umukozi zose zometseho cyane ko n'umukozi yari mu nshingano nubwo atabikoze nubwo atabikoze ngira ngo n'ubushize mumpamagara mu kiganiro mumbwira ikibazo cy'abakozi bavuga ko ya impamvu batishyurwa babona ariko muri kampani harimo umuntu ukomeye ukorera mu rwego rw'umuryango cyangwa amajwi murayafite niko mwambwiye ntabwo twari kumwe nababwiye ngo muhumurize abaturage ikibazo kizabonerwa umuti ntikiragera kuri ba nyiracyo bagomba kugikemura ntabwo uriya ari RPF iri gukora ibyo bataba bakabyitiranya abahumurize kandi najya ngo narabahamagaye narabasobanurira ko ntibahamagare ntabwo narabahamagaye ndababwira ngo ikibazo kiri ku muntu ku giti cye ntabwo ari yabitumwe na RPF mu byo yanatumwe hariya yaratojwe birirwa bamubwira buri munsi yumva bavuga twese twaratojwe ariko mbyo twatojwe ntabwo harimo biriye ntabwo arimo guhohotera umuturage no kumubuza uburenganzira ku byo yakoreye nyuma yo kuganira n'umuryango rero umuryango wagiye umuryango nanawushimira ayo nari nahereye n'ubundi uko intambwe zagiye ziterwa hari urutambwe wateye ubwira meya ko ankemurira ikibazo umuryango rwose uko nagiye nkugana hari icyo wagiye ukora nashima kugeza umunsi aho bigeze ariko mbasaba gushyiramo imbaraga kugira ngo ikibazo cyanjye kirangire kubera ko babwiye meya kunkemurira ikibazo ku wa mbere zari tariki zingahe ni nkenye ku wa mbere barabibubwiye yamubwiye ku wa kabiri icyumweru cyashize kindi arambwira ko mbere ko tugomba guhura tukarangiza ikibazo cyanjye na Tom ugaramuhagara amaze ikibazo cyawe na Tom kukitarangira ndamubwira se kirarangira mwigeze mukirangiza ko mwakimenye ko nacyo wamenyesheje kuva kera mwe mukirangiza ati rero kwa mbere saa kumi tuzahure na Tom ndamutumira muzaze turebe uko ibintu byakemuka ntisaba ku wa mbere naragiye aribazo by'inyandiko mpimbano byose narabitewe byose narabiberetse nabo ubwabo bana yanarebye abifata gutya reka tuyemeye reka tureke amasinyabuye nabo bari bari kumwe harimo noteri harimo na divayiza bameya bose bari aho ngaho ati rero rwose ntago ntago imiko ni huye rwose bakivugaho iki barangirije aho bavuze ko nimiko nidahuye byarangiriye aho ngaho ahubwo twese tujya muri debete yuko ibya kampani uburyo yayihombeje uburyo yagiye moto meya akambwira mu ndi kugaragaza ibihombo ngira ngo nayo iyo baruwa irimo hariya niyo wajya ukivuga gusa uko nagiye ngaragaza ibihombo nayo ikintu yavuze aravuga kuko nagaragaje ko kampani yo yonyine imaze guhomba ibihumbi 540 muri ayo mezi ambaza ngo wabibonye ute wahombye ute ndabimusobanura ndamubwira nti nahanana bivuga kubera ko biri mu mutwe ni akazi nkora kandi nari nzi uko kunguka nzi n'uko gakora ndamubwira ngo njyewe nafashe ibigo 72 twari dufite mu myaka 4 mpita ngabanya 4 mpitandeba abakozi babaga buri hantu nsanga hanyura hantu hamwe twabaga dufite abakozi batari munsi ya batatu habaga 4 na 5 ndabagabanya mfata avureji y'abakozi batatu kugira ngo bose baze guhura nsanga nagombye kugira abakozi bari hejuru ya 20 n'abandi umukozi umwe namwungukaga amafaranga 12,000 ningaho yakube n'abo bakozi n'aya mezi urebe
impamvu ndikubwira atase ubwirwa n'icyamasuko ari kuyabona ikiringira nuko nubundi nibwiraga ko nishinga company izakora kandi kagera ku ntego mu myaka ine nkaba naringeza aha ngaha ntabwo nagiye gushinga company hari umuntu wambwiye ko nzabona isoko ahubwo nayishinze kubwo icyizere n'ibyangombwa mfite ko ngomba kuribona kandi aho naringeza hari hashimishije nari ndimo niteza imbere ku rwego buri wese ashobora kubona nari ndimo nkoresha abantu ku rwego buri wese ashobora kubona nitabiri inama zitandukanye z'abantu bafite z'ibigo byadahamagaye bakoresha abakozi benshi badushimira kwa kane nari mfite abakozi 170 ikigo gifite abakozi 170 cyangwa se undi muntu wese ukoresha abakozi 170 akaba managinga akabahembera akagira akabatangira ibyangombwa byose bisabwa na leta bagira ibyago ukabafasha bagira ibice ukabafasha bya ibintu byose ntabwo nari ndimo nsubira inyuma ntabwo nari ndimo nsanya igihugu ntabwo nari ndimo nyubaka ariko umuntu abantu ku giti cyabo barasubiza imishinga yacu turatekereza abo bakazi badukubita inyunda hanyuma tubona ku musozo akenshi iyo ibibazo bimeze gutya hari aho usanga bakubwira ngo ije tuzavice muri ajo tukabe ejo tukavemo ejo bundi noneho nyuma y'icyo cyo kuvuga ngo ejo cyangwa ejo bundi hakaba hari abantu bumva no ku ruhande bitewe n'uko abantu bafite ukuntu bagenda bakorana bashaka kumenya nk'aho nk'abakudindiza reka mbivuge gutyo kugira ngo iminsi ikomeze y'icumi kuva umuntu araguhamagaye ati bimeze gutya bibireke bigenze gutya bikore gutya bigenze gutya wenda nabo mwakorana agasimbiza abakozi wenda bakagenda baguha amakuru atandukanye uba ni makuru ufite nyuma y'ibyo byose iyo minsi n'uburyo inama yabaye nigire n'icyo itanga n'ibigire n'umusaruro bitanga ntibanandike n'inyandiko igaragaza ko ibyo mwaganiriye ari ahantu binanditse mugasohoka gutyo ubwo umuntu akandika kuri attendance list kugeza ubu ngubu andi makuru ari nyuma y'ibyo ngibyo kuva umunsi muva muri iyo nama ameze gute hari abandi bagiye baguhamagara nyuma yaho hari abo mukoresha cyangwa se abakoresheje bafite ibyo bakubwiye bimeze bite ngira ngo nazo nazisize amapromisiyo nagiye nsiga hariya reka mbivugeho nyuma yuko nsoreze kuri icyo cyicaro twari twicaye icyicaro twari tuvuye twicayemo kugira ngo abantu baze kubisobanukirwa neza bataza kubamo icyo kintu baraza kumva meya uburyo yavuze ko ubundi byari biteganyijwe ko ku gatatu bazongera gusubira mu kibazo cyawe ese ko byaje mbere ko gatatu kugira ngo abantu basobanukirwe neza impamvu uyu munsi bisa nk'aho byarihutse kandi ikibazo cyahabaye twicaye muri aho ngaho twe twicaye mu biro kwa meya twemeranije ko ibihombo bya nyuma y'ukwa cumi na kumwe kugeza uyu munsi bigomba kwishyurwa yaba amadeni igihombo cya kampani imisoro inzu z'akarere aya mahazabu twaciwe bigomba kwishyurwa nande na Murindwa Tom kubera ko ariwe wateje ikibazo ndababwira nti nanjye bambajije icyo nifuza ndababwira nti rero nanjye nk'umuntu wari uyoboye ikigo ntabwo nafata ibintu byose ngo mbirunde hejuru ya Tom ndi nisharije yuko ndi umuyobozi njiyumvamo ko ndi umuyobozi w'ikigo kandi nagishinze ntawe ungiriye inama ndumva nanjye ngomba kwirengera imisoro n'indi myenda yaba irimo nyuma mbere y'ukwezi kwa cumi na kumwe gusubiza inyuma kugira ngo nanjye ntabwo ndi ikigwari cyo kuvuga ngo mfate ibintu byose n'ibyakozwe kera mpita mbirunda hejuru y'utarabikoze ndavuga ngo ibyo byaba ari uburangare bwanjye nk'umuyobozi niba ari n'ikirangane cya rwanda n'ubundi cyagiyemo ni uburangare bw'umuyobozi utarasuzumye ku gihe ko ibyo bintu biri bikorwa icyo gihe nta kibazo cyagiyeho niba hari ari ikibazo cya RSSB icyo gihe ni uburangare bw'umuyobozi kandi ngomba kuburyozwa arega nta n'undi wana buryoza niba mubona ngo kampani n'undi muntu kampani igomba gukora ibyo igomba gukora kubera ko niba ari umusoro igomba gusora igomba kuwusora niba ari RSSB igomba gutangira akazi igomba kubikora niba ari inzu y'akarere ikoreramo igomba kuyishyura niba ari ibiki nanjye ikantunga ariko ntabwo ibyo ngibyo ibyo tugomba gutanga bitari ibya kampani ibyo kampani igomba gutanga ntabwo kampani ariyo yabishorera nijya ibishorera nkabigeza bigomba kugera rero ibyo bigera bitaragezeyo biraba ari ikibazo cyanjye ndemereje kubikora nyuma yaho duhaguruka aho ngaho icyo twakoze uruhande rumwe nanjye ntegereje kuzareba ko nibyo bizashyirwa mu bikorwa ariko byabaye nk'ibiganiro kuko ntaho byanditse wese ni uko ko n'umwana avuganye
ntabwo yakubwira ngo dore ngaho banditse cyakora yakoreka nabivuze mu kiganiro avuze ko nta bantu bigeze babyandika kuko ari bazuko bazonyobagura kwa gatatu ukibaza ubiyo nama n'arumva gusa nta hantu handitse ibyo mwumvika ibyo twumvikanye cyakora attendance list yo irahari nta kivuze ibyo nta kivuze cyuko twitabiriye ejo ni nk'ikiganiro n'abitabiriye nawe wese ariko imbereme akanabisinya attendance list kigaragaza bigaragaza ko abayobozi baraho ari byo bari bagiyemo kandi umubyizwa bagomba kuhemerwa sinzi no nuko yababwiye niba babwiye ko ari yakemuye ikibazo cyangwa ari inama twari twagiyemo nta kibazo cyacyumutse gute se byari ibiganiro nyuma yaho rero ibyo mbabwira ntavuga ngo hari icyatumye nanazamuka hari urwandiko nazanye n'ubundi nduzanira umuryango kubera ko tuwizera kuruta ibindi bintu byose nyuma y'imana hari umuryango wacu twemeye kandi twemera nagiye kumva numva abaturage barimo bahamagara bambaza atari ko Tom n'umugabo witwa Nyagatoma Juste nawe yahoze ari umukozi wacu nawe yahoze ari supervisor wacu mu gihe cyashize dukorana ariko ni mukuru w'umudugudu barako batubwira ngo tuje ejo tuzindukire ku ngoro y'umuryango ngo tugende twandike ko udufitiye amadeni ni ikihe kibazo mpamagarwa n'abaturage bageze kuri batatu wa mbere aramuhamagaye wa kabiri arambwira umwe arambwira ati genda mbafashe n'amajwi uzajya atari ko cyo ndi bukore si ndi buyaguhe ariko urwego ruzayansaba nzaruya bambwira ngo ninge ati se bavuga ko ari n'abahamagaye ko umukuru w'umudugudu yarabanzaga agahamagara agateguza ko ari umuntu ugiye kubahamagara kugira ngo uzabure uri bubafashemo noneho ndakaza gusubira guhamagara none bwa kabiri ariko umudugudu yabanje kubasasira kubabwira aribo babanje gukora maketingi ubwo nanyir'ubwita agahamagara kandi ibibazo biri hariya byabuze gisubiza ni byinshi biri aho uhereye ku bibazo by'ubundi twavuze by'amazi imyaka n'amazi batabo by'amazi uhereye ku bibazo by'amafaranga yatanzwe n'abaturage muri gatore yo kugura imodoka akaba yaraheze kuri konte imodoka ntibayibonye n'ibindi byose ntacyo banabonye uhereye ku bibazo byabereye Gahara abantu bagikurikiranyweho abaturage ntibasubije amafaranga yabo ntacyo byakozwe uhereye ku kibazo cy'impanga cy'amazi yirwa ameneka aho ngaho babeshya bifotoreza ku bintu ku biyaga bakumva se speech w'abatanga bagaragaza ko ibyo byose ni ibibazo bihari tugiye mu bibazo bya n'izo za mitiweli bavuga harimo ibibazo by'abaturage batanze amafaranga ya mitiweli bajya ngo bishyure batishoboye ahubwo bakayikoreshereza ibyabo ibyo barabizi birahari ugiye kuvuga ibyo bibazo byose byakaba binakurikiranwa n'uwo muryango wenda akabijyamo ariko ibyo byose nta na kimwe gikurikiranwa ahubwo arakurikiranwa icyawe nawe mufitanye noneho nsa n'ugana ku musozo kugeza kuri iyi saha niyo mpamvu nahise maze kumva icyo kibazo cy'abaturage nandika urwandiko nandikira umunyamabanga mukuru wa RPF Inkotanyi kugira ngo amenye ibirimo bikorerwa hano mu karere ka Kirehe kandi bikorwa n'abanyamuryango bahemukira abandi banyamuryango kuko turi abanyamuryango tutavangiye noneho nandika urupapuro menyesha meya n'ikibazo gihari n'uburyo yahamagaye abantu kugeza kuri iyi saha meya ntaramuhamagara kandi namaze no gufata resebusiyo yo ku karere ndamuhamagara mu gihe cyo kibazo ndamubwira ndakwandikiye ngiye no ku muryango dore uko bimeze ni nimero z'abo bantu bahamagaye nazishyizemo mu ibaruwa kugeza kuri iyi saha ntaramuhamagara mvuze atari ko nicyo nahunze ndi i Kigali aguhamagare kandi kuko ndikubona akarengane ndi gukorerwa muri Kirehe niyo umuntu ahamagara ngo ajye kumugambanira inzu y'ingoro y'umuryango mu nzu y'ingoro y'umuryango aho ntirengera abanyarwanda ihindutse yo kujya kugambanira ntabwo twayubatse twayitanzeho imisanzu kugira ngo ihinduke indiri y'ubugambanyi twayubatse kugira ngo iri ngoro y'abanyarwanda twese twibonamo aho ngaho iri ngoro y'aho turuhukira aho bifasha abafite ibibazo none undi arayihamagariramo abantu sinavuga ngo ntagire uza kunyumva anyumve neza si ikibazo cya RPF ni ikibazo cy'umukozi wayo ariko ukoresha umwanya kugira ngo anakange abo baturage ntibagereyo nyine babwire ngo mwandike gutya ndi umukozi w'umuryango
warabeye nkotanye naje ngo bafashe mu buze ije n'ahara nahamagaye n'umuntu nigeze kuberamo mu nzu kera nta nishaka dufitanye baza kujya gucukumbira umuntu wabereye mu nzu namare mu nzu imyaka 2 n'igice byari kugira ubuhanga burari naho uturanye abikubwire ati bamwe kajya guhamagara abacuruzi bagenzi banjye twirirwana kandi n'undi babikubwira dufite ibyo dukopana hagati yacu nibwo no kugira ngo bamuregeye no kugira ngo baje akaje ko ngo Théogène ngo nta mwenda kubereyemo ibaze uzaze tugufashe uzaze tugufashe ya nyine ibyo byose bishinjya ko kimwe twahereyeho ugaragaza uburyo winjiye akubwira ko naho kugira ngo bamwumve bamucuruza nk'arabwira ngo abantu baracyari gukora na Théogène ngo n'amafaranga ngakubereyemo ngo uzaze ngo kugira ngo tukwishyure ngo kandi baracyari gukora ko hari abatinyaga guhita abwira derekiti agaca muri izo nzira naho umucuruzi we nambwira atari ko akibara kubimbwira nibajije impamvu atari umpamagaye kubera ko nimuvuga ngo dufite ideni ariko ntisanzwe ryo mu bucuruzi duko duhanze ntaho bihuriye n'igisanzwe mpamagara akubwira ati ntacyo dufitanye n'uriya mugabo kuko tubanye imyaka myinshi dukorana byinshi turasangira turamwana ampamagara saa sita z'ijoro nabyuka ampamagara imvura igwa nabyuka nagenda itagwa nagenda nibyo nuko tugana ku musozo ubwo nibyo nahise nzana nari ndi kubabwira kuri iyo baruwa nahise nzana ku muryango ariko nibuka waje unishinganisha naje nishinganisha ariko ndumva nakayemera no muri Kigali naje nkanda cyane bari kungambanira ndi kubwira inzego ntizitabara ntawe urampamagara yewe ntawe uragira regisi yamubwira ati nyamara twasanze icyo ari ikibazo kandi sinzi niba namubona ari ikibazo aho umuntu ahamagara abantu ngo muze ku ngoro y'umuryango mwandike tugambane ikibazo yagize ibyago yagize ni uko yasanze ari abanyamuryango nyababa yahamagaye agasanga bazi indangagaciro na kirazira kirazira kugambanira umuntu bagasanga nta bibazo dufitanye bituma bajya kungambanira bakampamagara icyo kibazo cyawe ko ntaho gihuriye n'abo baturage ubu ko agiye kubiba umwuka mu bahubwo mu baturage oya ikizage abantu uyu munsi bafite umwenda nshobora kuba bafite umwenda ejo bawufite n'abantu dukorana umunsi ku munsi niwa mama aragenda ashaka za nshuti zajya ahubwo noneho kunteranya nazo tugirana ibibazo ugitangira usa nk'usasira ibintu aho wahuriye na Tom wavuze ko mwahuriye mu bukwe ariko akakubwira ko kampani yawe ukemura ngo kwidatanga imisanzu ese ko mwaganiriye akaninjiramo akaba umukozi wa kampani kugeza ubwo mutangiye gukorana nyirizina iyo misanzu yarishyuwe urakoze cyane ngira ngo nibyo nababwiye uyu murindwa Tom ntabwo ngiye kubyinjiramo sinzi ko inzego zikora nabo zizera ariko njye ubu yarambwiye ati ntacyo bitwaye kuva ndimo n'undi nijye wagatanze raporo zatangiye ashaka urumva nijye wagatanze raporo ninde uzaza kubikubaza byihorere ni ukuvuga ngo ubwo kuva icyo gihe nanone nanjye nicyo kandi se numva ndi kumwe ariko na unyumva mbabarire nagize ubugwari nagize numva ndi kumwe n'umuntu ukomeye ujyane ko byari biri kandi yaje abikubwiye atanga raporo kandi nacyo kibazo yubiriyeho ajya muri kampani nagombye wenda kuba nafashe icyemezo nk'umuyobozi nkabikora ariko uruhande rumwe kubera ko nzi ko ariko reka mbwira niba nayatanga suwe na suwe kukuvugira ariko niyo yatanga ashobora kuba yari buyarye nyine akazatanga raporo ugerageza kuba atanze kandi utaramye yatanze rwose byari bigishoboka kubera ko nk'ubu ngubu impamvu uvuga gutyo no ku ngoro y'umuryango yubakwa hari amafaranga namuhaye ariko niba yarashyizwe mu ku yandi yubaka twabwiye uyu munsi wenda nzakibuka nacyo ntibaze hirya nta n'uzo bajya batangara nzakibuka nacyo ntibaze hari konti y'umuryango irahari ariko yamuhaye mu ntoki yamuhaye mu ntoki nta borode baguhaye ntayanzaniye ntabwo yaramuhaye sinzi ubu ngubu izo saha niba koko ashobora no gushyira ku rutonde kandi atarageze indi misanzu ye ntatwatanze ariko mu kubaka ingoro hari amafaranga 150,000 yatwaye
biyemera kandi bazi ko bagomba gukora ikigomba gukorwa ntibaragezeyo nibitaragezeyo ntago bizi nsoza rero kandi ndi busoreza na nasimbutse na kantu dusohotse kwameya muri iyo nama yambwiye yejo ndi kwambere yarambwiye ati reka moto nyiraza ahangaha ati tujyane mu modoka turagenda mushize mu modoka turagiye tugeze ku muryango arambwira ati arambwira abantu bamugeze nzi ko njya guhita nta hati buretse iyo moto yari yawe niya moto yinyine yarazaga aya ni imodoka niyo ku muryango yindi akoresha niyo akazi yo ku muryango yiwe yanjye sinzi ahiri yaba aragurishije cyangwa iriye ntago mbizi sinzi ahiri yaba ihari yaba idahari nyeruka kuri izo tariki numukozi aja mu kazi twamutumye Gatsibo yaravuye Gatsibo neza yakoreye kwa ko moto yacu yarashinzwe gukorera Gatsibo Ngoma na kire nande wose dushobora kubona akazi yayimwakiye ku muryango yaramuhamagaye ngo nayimuzanira aranashaka kujya ayimwakiye ku muryango ayimushyira rero nk'umuntu azi ko dukorana kandi ari umuyobozi muri kampani azi ko dukorana ntabwo yari gutekereza byinshi si undi muntu wari witwaye ku ruhande kandi nawe ntabihakane arabyemera ubwo rero dusohoka turagenda mushya imodoka turagenda tugera ku muryango twicara mu modoka arambwira ati ariko ati reka nkubwire ati usibye kukwihorera ati usibye kukwihorera ugasakuza ati uzi ko biriya bintu usakuza mo hari aho byagera ati reka nkubwize ukuri ati umuntu waguhamagaye ntiyitwa Aimable menya nde biraho ngaho ariko igihe nibuka Aimable ati si iyi nimero arayinyereka ati uyu nguyu niwe wari ugiye kumpa umwanya wo kujya kuyobora uruganda rw'Inyange Nyagatare ati nubwo uriho ntobera ati ntacyo yantwara ati reka nkwereke nawe mesaje twandikiranye ati singi ibyo mvuga nawe naza atanabyumva azamenye azume ko ibyo bintu batajyandikiranye nabihakana bazajya muri MTN bazamenya ko ndi umunyamatiku nijoro ntabwo nabyibwiye nta n'ubwo neza ko wandikiranye telefone yari ifite ntiyibwe ubuzima ayumva ko naba ndi gutikura kuri uyu muntu basanga bari inzego zirahari zishobora gukora icyo kintu ku kindi yakubwiye se ko ashinzwe iki yambwiye ko ashinzwe intara y'iburasirazuba mu muci uwo nguwo ati uyu nguyu uwo wahamagaye mu ntara y'iburasirazuba uwo nguwo ngo ni ibikorwa by'umuryango mu ntara y'iburasirazuba ati dore niwe wanyandikiye ati dore si mwe mesaje ambaza ngo to waradepoje kugira ngo abimufashe abone umwanya hehe Nyagatare ku ruganda rw'Inyange ajye ku muyobozi warwo ibyo byose nkorana nawe nari nzi ko agiye kuba n'umuyobozi w'uruganda rwakwereka ko ni ukuvuga ngo naho waregeye ni umuntu we wa hafi udashobora kuba yagira icyo amutwara nari na mpamvu mfite n'impungenge sinzi niba ndahamya ntashidikanya ntabwo mbyumva ntabwo numva ko esiji iki kibazo namwandikiye cyamugezeho ntabwo byaba gutya ubu sinanarenganya n'umuryango ariyo mpamvu nkeneye ko niba hari twita y'umuryango iki kiganiro mwagishyiraho wenda buri ashobora kuza kucyumva nta nimero ze ngira ndi umuturage w'iyo ngiyo nta n'ukundi namubona mwagishyira kuri twita mwagishyira no kuri twita ya perezida rwose kubera ko ndamutabaza nkomeje niwe muntu numva abo bantu babiri ubu nibo nkeneye kugira ngo ikibazo cyawe kirangire esiji w'umuryango na perezida wa repubulika usibye ko nino nanavuye ahangaha nibimpundira bikanshobokera ndibwandike n'ibaruwa nkayijyana muri perezidansi bakamenya ikibazo kirekire kubera ko sinzatinya kuvuga rwose ndabizi ko nshobora kubona nyuma y'ahangaha ibyo ndibuvuge nawe n'iki kiganiro ndabizi ko nubyo nanditse bimenyesha umuryango itotezwa nkorerwa rye ngiri ryo kumpagarika ngo ntacyo nemerewe gukorera mu karere ka Kirehe arye nagaragarije umuryango ko nyuma y'uko ngaragaje ikibazo inzego z'ibanze zimpoteza ndabizi ko nabwo nshobora gutotezwa ariko gutotezwa je ntacyo bimbwiye rwose kubera ko no kugutoteza naho napfa uyu munsi no kugutoteza ariko napfa
ikiganiro nagitanze abanyarwanda mwaza no kunshigura muvuga ngo runaka azizi umara gupfuja ntazo ibi byo nabona nyimo yifata agakora ibintu bitewe n'ibyo yitwaje n'ibyo ari byo ariko nyine abaherekana ko nazinize bwa nyima namenye ko inzego burya zaruterega no muryango urubakitse buryo uhera ku isibo ku mudugudu mu kagari ku murenge ku ntara kuri ministeri ukomeza kugera ku mukuru w'igihugu batangiye gukoresha abacama n'imidugudu ese urumva koko nabwo arashaka abacama n'imidugudu kujya bamushakira abantu bangambanira ejo ashobora kuvuka n'ikindi ubwira abanyarwanda nibiki ngira abanyarwanda ngira ubuyobozi ngira leta ngira umuryango ba ibintu bishobora iyi ni intangiriro y'ivyo nabonye hari bishobora kuba bije bimaze iminsi binakorwa cyase binategurwa nyamara bambe hafi ariko ndatabaza president wa Republika nkatabaza na chairman w'umuryango wa RPF Inkotanyi yinjire muri iki kibazo kandi kwako ndatekereza ko atigeze ikibazo akimenye kwako ntabwo akimenya ngo kigera anga kigeze kuri uyu munsi nkurikije umuryango wacu ukukora n'amabwiriza n'intego zawo ntabwo byagera uyu munsi barero kwibaruwa bibariza abaturage nazanye ejo ku itariki ejo ku itariki umunani ejo za umunani ejo ku itariki umunani nashizeho nimero za bamwe mu baturage yahamagaye niba ngombwa bazasangaho n'umuntu wamufasha amajwi ndetse na mudugudu ngira ngo ibyinshi byumvikane bumve akarengane ndiho nkorerwa niho abaterwa ndiho nkorerwa muri kire ibyinshi byumvikane macu ngira ngo ibisigaye n'inzego zibishinzwe kurebera kuko ntabwo turi mu gihugu gendera ku mategeko mu gihugu umuntu abamo kwishima tubona abanyamahanga baza ko bati ejo ni twabonye abanyamahanga biriho bahabwa ubwene gihugu kwishima umutekano dufite barese ngo abari n'imvururu nk'izi ngizi umuntu akaza kuba mu gihugu ntabwo yakibamo akibamo kora ko yumva yishimiye dufite umutekano dufite inzego z'umutekano zikora neza dufite inzego zikora neza ariko ntabwo umuntu umwe ashobora kuvangira urwego wanyuye imbyitiro urwego nabumve ikiganiro batumva ko hari ikintu tuvuga ku muryango turavuga ku mukozi warwo wakoze yitwaje ibintu ko akora ku muryango kandi ibyo nabahamagara bari babwira nabahamagara yose niyo murakubwira ati uyu muntu udoreye nimero ze twandikiye nyamaze ibi ngibi umuntu wagamagaye ni runaka dore nimero ze nawe ugasanga niwe kuko uzi ko wabona bikubu wagejejeho n'ikibazo ni ukuvuga ngo barashaka gukoresha umuryango mu bintu biki ibintu by'amanyanga cyangwa se bitari byo mu rwego rwo kurengana umuntu kuko uyu mukozi afite n'inzego zimureberera afite inzego zizakora zimukurikirana izi nzego zose bagezeho zikagira gutyo zikabyihorera ni uko ngeze zumvaga ko wenda ntabwo ntaho byagera byarangira gutyo kugenda ugatuza ugaceceka bakagushyira iryo terabwoba kandi nyamara tuzi ko mu Rwanda hari icyagihe hari umuntu w'iterabwoba amategeko umana byaha birahari ariko ibyo byose nibyo tuvuga ntabwo umuntu biriya yakoze Tom yakoze ntabwo yabikoze abitumwe na RPF ntiyabikoze yabikoze nka Tom nubwo akorera umuryango ntabwo ibyo yakoze hari ahantu yabisinyiye ngo ibintu abikoze nk'umuntu w'umunyamuryango kuko urumva n'undi afite akazi kabi afite ko umuryango afite na kampani akorana na kampani yari amasezerano atanditse kubera ko yazagaza gukontorora abakozi ariko hari umushahara w'abanyamuhanga uragira tutwara n'abandikiranye hari impapuro z'urimo urumva yakoraga umuryango akanakora ahangaha urumva yari afite yakoraga ahantu habiri rero niba wagira ngo ndanababeshya no kuvuga umusanzu niba cyane n'ubura kampani yitwa Tayiga barebe ko umusanzu butanga barebe ko ahantu hose ajya niyo turufa ajyana nta n'izindi n'ibindi bintu nshobora kubereka andi matsinda abamo y'amakampani n'ibindi bakazasuzuma bakareba ko atanga uwo musanzu ikindi twavuga ahangaha mu by'ukuri leta y'u Rwanda irashishikariza abantu kwihangira imirimo nibyo wabonye byabaye na za Rutsiro aho ubone amasoko yari afitwe n'abaturage bihangiye imirimo bagakora amakampani yaje kuvangirwa n'inama njyanama igakora nayo ikiyitirira ko ari reserve force ikabikora niba umuturage yicaye agashinga initiative agatekereza akajya kwa tubyamo muri RGB ngo ntihatajyamo akaboko k'umuyobozi uwo muntu azakora ese ubundi iyo code ko bari barayimuhaye akayikoraho imyaka ine yamenyekanye aho bajyanye ikibazo na Tom nasa akari ntabwo kari kabizi ko uwo muntu akora ibi n'ibi ngibi ntabwo arabizi none se wakorera hehe kandi udakoreye mu karere none se imyaka ine irashize aho bagizanye ikibazo n'uyu muntu kuko ari umukozi nibwo RDB nayo imenye ikibazo igakuraho iyo kode reka tunabyemera nenda ko yabimenye turabyemera ikuyeho ibyabo ariko se niba bakuyeho ako kantu kamwe 2008 hagasigara 7 umuyobozi wakari afite uburenganzira bwo kuvuga ngo uyu muntu n'ibisigaye byose bimukuye asigaye ku kintu kimwe uburenganzira afite n'ubu ni ukumuhagarika ibi ni nko kumuhagarika nyine icyangombwa cye kandi azabazwa imisoro azabazwa ibi n'ibyo ntahantu wareba ko udahemba abakozi aho yamuhaye niba ari amutera na penalite aho ibihumbi ijana na 500 yaramubwira ko bamukwishyura kandi arabizi ko yahagaritse ibikorwa bye kandi azishyura he ejo bundi turi muri iyo nama muvuzaga akantu aranyibutsa
nabaje ntarikomeye kuvuga ko niba wumva ibihombo bidagomba kwishyurwa no bitagomba kwishyurwa kampani itagomba kwishyura igahomba ko tubafitiye ko tubafitiye amafaranga y'inzu ya karere wanyandikira ibaruka ukayakuramo ntituzayishyure ntibyashoboka ko n'akarere kaba gahombye ko kimwe ko kampani igomba guhomba ngatekereza niba wumva akarere ko kaba gahombye ku kimwe ko kampani igahomba nuguvuga ngo wabyumvise nawe wenda nabaza kubyumva na diskuru ye ni inama yo kwa gatatu babafite n'ubundi ni yanyararoshwa reka dutegereze turebe nibyo twavuze bishyirwa mu bikorwa kwa kimwe ngo nawe mugaragaje nyuma y'icyo gihe mfite ari SMS ziwe nabonye ataje kugira ngo reka muhereze reka tubwizanye ukuri umuntu wandikiye impapuro zingana gutya utegereje ko azaguhera igisubizo n'izingizi gusa sindi uwe ni utegereje ko azagenda kicara mu kibazo cyawe akakijyamo Hosiyaji chamele kute ni nama ya ba ye yala ni satende sista ba nuita bili ni ane kijavu imunuz umyobozi hariko kubera yari kiri ni baza yero urumwe umva kuri umuyobozi wa karere urumwe intellectuel bagukizara mu kimuri ibazo warangiza wakumva ikibazo cy'umuturage ukumva cy'umuntu w'umukozi mugenzi wakora ko mukorana uzi impamvu kuko byazwi abanyina bazi gutira kenshi n'undi wabari baba cyama no muryango arabizi arangije agiye kandi n'uwe n'umunyamuryango arabizi ko nawe umunyamuryango aho yabicije ngo baganirize ari ikibazo kiri nibyanditswe n'ibyavugiye mu nama n'uwamwohereje ngo akemure ikibazo nta gikemuye nta n'ubyanditse ngo nuko mu kwa gatatu tuzongera tugahura nabaciye muryango bageje ubundi baretse kunumira mu kintu cyitwa ngo nihanga umurimo narebye nicaramo hano nari nicaye turi mu nama hari nibaza se maze ushishikariza guhanga umurimo ngo hari urubyiruko rwinshi rukenye nurwahanze umurimo aho kugira ngo mururebere murabakatariza kugeza aho bazaba ngo hatarimo akaboko ke wenda uzakora nanone mpita nibaza baravuga urubyiruko rukenye ngo urubyiruko ntiruri gukora urubyiruko ruri mu businzi reka twigire mu businzi rero twabona ko dukora nase wagira ngo ibyo bintu byakaje niba umuyobozi w'akarere perezida w'igihugu avuga ngo mushishikarize abantu umurimo intego z'umuryango mushishikarize abantu umurimo ukihangira umurimo bwana abayobozi mugende mufashe abantu kugera ku ntego z'ibitekerezo byabo nta mafaranga wabasabye nta n'inkunga kugeza uyu munsi mwandika wabo ni iyo yose mu karere cyangwa ahandi bakagufashije barangiza ngo urubyiruko rurakenye urubyiruko se none se rudakena ubwo ni ukuvuga ngo igihe nahanganye n'ibi bintu ntabwo ari n'ibintu bimaze igihe bivuga ngo hari abandi bantu benshi bahanga imirimo rwose turabona ko bigaragaje perezida wa repubulika ibintu birakorwa bikagenda ku murongo kuva ku rwego rw'igihugu haba ku rwego rw'igihugu haba ku rwego rw'ubuyobozi bwite bwa leta haba ku rwego rw'igihugu rw'umuryango ibintu byose biramanuka ari byiza intego zikorwa ariko bigeze mu turere basuzume bajya kureba ibyo babatuma abantu barashize nta n'ikizanakorwa tugana ku musozo twasaba bose abakomeza gukora ibitoterwa nabo kuri hagarika kuko ntago gufata ahantu ukajya kuhagambanira cyangwa se kugambanira umuntu kuko ikintu yakoze ni igicumba umuntu uko arekera mu burenganzira bwe ibyo bakora bafite inyandiko umuntu uko ahari ubona umuntu yatakiri kuri iyi saha bavuga ataramuri muri leta kubera ko ashobora no kuba atakiri umuntu wenda yaranahunze yarahari wakavuga ati wamushatse ngo umubure uyu muntu arakomeye ubu yaba ari njyewe ubu yaba ari njyewe wari ufite iriya nyandiko mpimbano uribu yabageze iwanjye ariko urabizi ni uko no kubazisha ko ari umubajije nka disikuru ikarekera igapfundikira akarere karabizi yaba ari njye wabikoze mpande mu bukwe bw'ubutabera ariko uwabikoze we inyandiko mpimbano se sijya ariko ntibashaka no kwivuga reka dusoze dushimire abantu bose twabanye muri iki kiganiro hanze aha ngaha nyine mwabyumvise ikibazo Theogene yasobanuye yagisobanuye n'umuyobozi wa kare n'afite ibyo yasobanuye nubwo namwe bakurikije ikiganiro muri zo kuza namwe gukora judgment cyangwa se muri zo kuza kugira ibyo muvuga haba muri comment ariko ukuri guhari ni uko umuntu yarenganye burya ukuri kuba kwigaragaza ntabwo turi hano kugira ngo tugaragaze wenda ko ntabwo turi mu bushinjacyaha ntabwo turi mu butabera ariko byonyine ni na verisi uba wumvise n'impapuro n'ibiki byose bikwereka ikintu cyitwa kuri buriya ngo ntabwo nta muntu agomba ko nta muntu ushobora gukora ubushakashatsi impamvu umuntu ashonje ahubwo impamvu ni uko batabonye ibyo kurya
ntabundi ntabundi ushakashatsi wakora umuntu yashoje umunya kimavuru ko tabonye ibyo kurya rero ntabundi ushakashatsi natwe tujye tugomba gukora hejuru izi makuru ziri hano ziriho kasheza karere n'izindi makuru zose zigaragaza zize ku muntu yakiyemo ikibazo twakije kurangiza umwaka kitaracyemuka hejuru umuntu nawe bakaba bakize kandi abana bawe nabo bakaba banakize naje nkaba ndi kwishirwa mu nkika ahubwo bakohereza mu nkiko iyo umugenzi z'umurimo wayo wakire we yamamagaye udashobora no ko yabayahaye uburenganzira abakozi bwo kujya mu rukiko kwaka kwagarambwe ko nibirenga kwa kane azaba uburenganzira bwo kujya mu rukiko deja bishobora ko byagezeyo gatsibuye nihaye ngira ngo abibonye ko cyarangiye nagomba kurangiza ibibazo bya gatsibo nta na kimwe kirarangira kandi ibibazo byabo bimeze gutya cyagomba kuba cyarangiye ku itariki 13 z'ukwa karindwi n'atari mu kwa 9 reka twashimira twabonye muri iki kiganiro ngiye twagabo John ushimira umutumirwa twari kumwe kandi twizanaza ko ibyo ugaragaje hari inzego zibuze kuza kubikurikirana kandi tuzi neza ko bishobora kuzatanga umusaruro ntabwo tuvuze ngo umusaruro bizagenda gutya bazashoza mu bushobozi bwabo barebe ku ruhande rwa n'uruhande rwa Tom ibyo usabwa n'ibyo Tom asabwa n'ibintu ngo bintu ngo uburyo bigomba gukorwa hanyuma bizanaza ko inzego zayifataho icyemezo kandi icyemezo kizaba kinyuze mu buryo kubarije amategeko ibyo byiza kuri mwese.